igice cya 27 y'ikizito yagiye igira iti uko nisanze mu rukundo muri gereza. Iyo nateguriraga ibiganiro bagenzi banjye b'abagororwa ku mahoro, ubwiyunge n'imibereho mbonezagihugu, nari nkeneye ikipe y'abagororwa izajya imfasha mu gutegura icyumba cy'ibiganiro no gushyira gahunda ku murongo. Mu badamu nashyize mu ikipe, umwe muri bo yanteye amatsiko by'umwihariko. Yari afite imbaraga, ari munini kandi mwiza. Nibwo yari akimara kwagera, nuko mutumira kuza mu ikipe kugira ngo ategunga, ariko mu by'ukuri ngamije kumenyana nawe. Yaje muri gereza nyuma y'umwaka maze kwagera, akishimira gusohoka rimwe na rimwe ngo afata kuka. Iki nicyo kuba hafi n'umugororwa w'umudamu singe njyenyine warukize. Abandi bagororwa babyita guhengama. Iyo uhengamiye umuntu ugomba kumwoherereza utudege duto, bishatse kuvuga utuboro duto tugendagenda hagati y'inzu zifungiyemo abagabo n'izifungiyemo abagore. Ubusanzwe ibiganiro hagati y'abagabo n'abagore birabujijwe muri gereza. Abadereva b'utwo tudege ubusanzwe ni abagororwa bakora mu gikoni nijoro. Ahagana saa 11 za mu gitondo, iyo bajyanye ingunguru zuzuyemo igikoma, baba bafite uburenganzira bwo kwinjira ahaba abadamu. Icyo gihe rero nibwo utudege tugwa, hanyuma utundi tugahaguruka. Batwarana ubwitonzi bwinshi utwo tudege, kuko hagize akamanurwa n'abarindagereza, icyo gihe abari isoni zikomeye, kuko basoma iyo baruwa mu ruhame rubanda rwose rwumva. Kandi nkatekereza ko baramutse bafashe iyanjye batayisomera gusa abagororwa bagenzi banjye, ahubwo bayisomera igihugu cyose binyuze mu binyamakuru bikunze kuvuga akantu akariko kose kanyerekeye. Ariko ibyo ntibyanteye ubwoba cyane. Inyota yo kumwandikira, kuvugana nawe kenshi bishoboka, no kumenya amakuru ye byandushaga imbaraga. Twandikiranaga byibuze gatatu mu cyumweru, tukabwirana byose, tukavuga ku madosiye yacu y'ubucamanza, tukinubira ubuzima bubi cyane tubayemo, tugaterana imbaraga, tugahuzanya, tugashyigikirana. Tukabwirana kenshi tubikuye ku mutima tuti harakabaho gereza yatumye duhura. Ntukeke ko nkwitayeho kubera ko turi muri gereza. Iyo tuza guhura hanze nkasanga nta mukunzi ufite, nari kugutera imitoma nguko uko namubwiraga. Nawe akambwira ko nkunda kandi yakunda n'indirimbo zanjye. Kuri njye ntekereza ko hari isano rikomeye hagati y'ibihangano byanjye n'uburyo mbaho. Ushobora byoroshye kumenya uwo ndi we uciye mu ndirimbo zanjye n'ubutumwa zitanga. Ubwo natangiraga kwandika iki gitabo, naje kubona ko umubano wacu wafashe indi ntera. Urukundo rwacu rwari rwaramenywe na bose, yaba mu bagororwa cyangwa mu barindagereza. Iyo bamwe mu barindagereza bashakaga kunyishongoraho bantesha agaciro, baravugaga bati icyamamare mu muzika nyarwanda nticyakagombye kuvugisha imfungwakazi. Njye imbere mu mutima nari mu byishimo mvuga nti noneho ndashyize numva ko urukundo rutagira koko umupaka. Kugira ngo tubonane imbona nkubone, twahuriraga mu misa. Icyuma ncurangisha cyari kiri hafi y'umuryango waho abagore basohokera. Nyuma yo guhabwa umugisha usoza misa no kuririmba indirimbo ya nyuma, nitindizaga aho gato ncuranga indirimbo za kera za kizungu, kugeza ubwo yageraga iruhande rwanjye, aho twashoboraga kuvugana amasogonda make mu gihe abandi bari gusohoka. Byaragahinda gakomeye kubera akanya kari gato mu gutandukana, nibwo twibukaga koko ko turi imfungwa. Nakundaga ko ibiganiro byacu bica mu kuri kandi bigahoraho, tukavugana ejo hazaza h'umubano wacu. Ntangiye gutekereza ko nzamubera inshuti nziza. Uko byagenda kose ku hazaza hacu, nzahora nibuka ko nahuye n'umuntu mwiza aha muri gereza. Kandi nubwo benshi bashobora kubona ari nk'ubusazi, muri gereza ushobora kuhafungira abantu, ariko urukundo rwabo ntiruzigera na rimwe rufungwa. Mfite ishema kandi nejejwe no kuba naravumbuye ibyo bintu. Nagiriwe umugisha wo kuba muri urwo rukundo mu bihe bikomeye, kandi umubano watumye nkura. Ni impamo koko muri gereza umuntu arakura. Mu myaka yashize sinashoboraga kugwa mu rukundo no gukunda umukobwa icyarimwe. Byari buri gihe kimwe cyangwa ikindi. None ubu namenye ko icy'ingenzi ari urukundo, ubwubahane bwa mwembi n'ibyishimo bya mugenzi wawe. Mbere y'uko mfungwa mu gihe cy'imyaka 3 y'ubwamamare bwanjye i Kigali, nasohokanye n'abakobwa b'ibizubazuba kurusha abandi bo mu gihugu. Byari byoroshye cyane.
nabo baranyifuzaga ariko siko byose byanzaniye umunezero. Nkunda kandi nkubaha isakramentu ryo gushyingirwa ndetse no kugira umuryango, ariko nafunzwe ntarawugira. Nari mfite indoto zo kuzarongora umugore mwiza uruta abandi mu Rwanda. Icyo ngenda mbona ariko ni uko mu bunararibonye ni uko indoto zitajya zipfa na rimwe, ariko zishobora gukura. Indoto zanjye, ibyo ngenderaho, ibyo nizera n'imyitwarire yanjye ntibijya bihinduka, ariko ntibisiba gutera imbere rimwe na rimwe, ndetse nterwa amatsiko no kuzabona aho bizagarukira. Ku itariki ya 8 Ukuboza mwaka 2016 yaje kumbwira ko urukundo urukiko rw'ikirenga rumaze kumurekura. Nibyo namwifurizaga n'umutima wanjye wose, ariko ubwo yabimbwiraga numvise mu mutima ngize amarangamutima avangavanze. Ku ruhande rumwe nari mfite ibyishimo ko Imana yasubije amasengesho yacu, ko ashobora noneho gusubirana n'abana be n'ababyeyi be. Ku rundi ruhande numva ngize agahinda gakomeye gatangiye gufata ibyicaro mu mutima wanjye, bisa nk'aho hari ubundi uburenganzira bw'ibanze mvukijwe. Uyu munsi nandika iki gice, ndumva nsa nk'aho nongeye kumva uburyaryate bw'ubu buroko mazemo imyaka 3. Nijoro nashatse kurira ariko amarira ntiyaje. Ndibaza niba nafunga umwuka nkamuhamagara kuri telefone. Nibyo yansabye mbere yo gutaha, ariko birabujijwe gukoresha telefone muri gereza, cyane noneho ku mfungwa ya politiki yamamaye mu gihugu. Ubwo buri wese azi umubano wacu, ndatekereza ko ashobora gushyirwaho byoroshye ingenza, ariko amaherezo bizashyira mbashije kumuvugisha. Sinshobora gukomeza kwihanganira iri yicarubozo ryo mu mutima igihe kirekire. Ndumva nigunze cyane, ndamukumbuye bitavugwa. Igice cya 28 Kizito Mihigo yagihaye inyito igira iti: iyo ikosa ritambamiye urukundo rusanzwe rutanariho muri sosiyete nyarwanda. Mu Rwanda ababyeyi n'abana babo ntibajya na rimwe babwirana akajambo ka ndagukunda. Ni ikintu gikomeye mbona kibuze muri sosiyete yacu. Nakunze gutekereza ko igipimo cy'urukundo rwacu kigaragarira mu bihe bikomeye abacu babayemo. Ntanze nk'urugero, urukundo ukunda umugore wawe ntirugaragarira nkurikije uko mbyumva muri bya bihe bya mbere, aho ruba rugurumana ibihe byose ari amarangamutima yuzuye isukari no guhoberana, ahubwo rugaragarira muri bya bihe muba muri mu ngorane zishobora rimwe na rimwe gutambamira bya bihe by'umunezero. Mu yandi magambo, kuri njye umubano w'abashakanye ni cya gihe ibikorwa by'urukundo birekeraho kudutwara uruhu n'uruhande, tugatangira noneho kubasha gupima neza urugero rw'urukundo rwacu. Amarangamutima y'urukundo kuri njye ni ikimenyetso cy'urukundo uru rwanyarwo rukeneye kuvuka rugakura hanyuma rukaba mu mitima yacu. Kuri njye ibyo byiyumviro bikurura kugwatirana no kugaragarizanya ibikorwa by'urukundo hagati y'abashakanye wabigereranya n'ibise by'umubyeyi witegura kwibaruka. Urugero rw'urukundo ukunda umwana wawe rugaragara mu bufasha umuha iyo ageze mu bihe bikomeye, ariko kandi urwo rukundo biragorana kurugaragaza iyo ari mu bihe by'ibyishimo. Ingaruka no kwigomwa mugira muri ibyo bihe bigoye byerekana urugero rw'urukundo mufitiye uwo muntu mu buzima bwanyu. Iyo umubyeyi ari kwibaruka, aba yashyize byuzuye ubuzima bwe mu kaga kugira ngo uruhinja rwe rubeho. Ibi niyo shusho kuri njye y'urukundo rwa nyarwo. Ku birebana rero n'urukundo nyakuri, Abanyarwanda baravuga ngo inshuti nyayo uyibonera mu byago. Mpereye aho rero kuri sosiyete nyarwanda yamfataga nk'icyitegererezo, aho abagabo n'abagore bampamagaraga impande zose bambwira amagambo asize umunyu yo kunkomeza no kunshimira. Muri icyo gihugu aho abakobwa beza barushanwaga bamwe ku bandi kugira ngo mbashe kubabenguka cyangwa ndyamane nabo ijoro rimwe maze bazabashe kubyirata, aho abanyapolitiki bakomeye bampamagaraga banyita umwana wabo, aho fondasiyo yanjye yari ifite abanyamuryango barenga 800 bavuga ko bashyigikiye uburyo bwanjye bwo kwimakaza ubwiyunge n'ubumuntu. Ni mu gihe nafungwaga nabashije kwemeza ijambo rya nyuma navuze imbere y'abanyamakuru mbere y'uko mfungwa, ngira nti
abanyarwanda bakeneye kwiga gukundana. Mu banyamuryango 814 ba fondasiyo yanjye 12 bonyine nibo baje kunsura muri gereza nkuru ya Kigali. Mu bakunzi banjye bose b'indirimbo zanjye baba b'imbere mu gihugu cyangwa hanze, mfitemo gusa abantu batatu bemeye kwihara bakaza kunsura muri gereza, n'abandi batatu banyoherereje amafaranga babinyujije ku banyamuryango ba fondasiyo. Aha ndagira ngo nshimire byimazeyo Delphine. Mu bayobozi bakuru ba guverinoma n'abandi banyacyubahiro nahuraga nabo buri gihe mu mihango mikuru kandi batasibaga kunshimagiza, nta n'umwe wigeze aza kundeba. Ndatekereza ko iyo Perezida Kagame, uwo bavuga ko nagombaga kwirenza nkurikije ibyanditswe mu idosiye mpimbano bandudiye bitonze, iyo aza kuba yaransuye muri gereza, yari kuba anyeretse ko ansumba kandi andusha imbaraga, kuko kuri njye ubuhangange bw'umunyapolitiki bugaragarira mu buntu bwe kurusha ububasha bwe. Naho kunshyira muri gereza nyuma yo kugerageza kunyica, ibyo bigaragaza ko ubugome ariyo kamere nkorashyano y'ubu butegetsi. Umuryango wanjye mvukamo wo wagerageje kunguma hafi kugeza magingo aya. Kunsura kwabo kwa buri wa gatanu binyereka isano dufitanye utasanga ahandi. Ariko nanone rero mu muryango wanjye naho urukundo ntabwo ari shyashya. Nk'urugero, abagabo ba bashiki banjye bajyaga banezezwa no kunyerekana iburyo n'ibumoso nka muramu wabo no mu gihe nabaga ntahari, kandi bakishimira cyane gusangira agacupa nanjye, ariko ntibajya na rimwe baza kunsura muri gereza. Abadamu babo aribo bashiki banjye bo baraza bonyine. Numva bambwira ko bafite ubwoba bwo gusura imfungwa ya politiki yanzwe kurusha izindi. Batekereza ko kuza kundeba byonyine byatuma batakaza icyizere bafitiwe, bakaba wenda banabura akazi kabo. Mu by'ukuri nabonye ko ifungwa ryanjye ryaciyemo ibice mu muryango wanjye. Mu gihe natekerezaga ko ibyo bigeragezo byakabaye biba amahirwe adasanzwe yo kuba umwe mu muryango kurusha mbere. Baramu banjye ba data wacu na mama wacu bo baje kunsura hashize igihe. Ku banyamuryango tuvukana bose mu muryango mugari baje kunsura, nabasabye kunga ubumwe. Mugomba gufata ibi bigeragezo twahawe nk'amahirwe yo kugira ngo twongere twunge ubumwe kandi dukomere. Ndizera ko impuruza yanjye bayumvishe. Ku Banyarwanda benshi umugororwa ntacyo afite cyo kwigisha abandi, ariko kuri njye ni ukwibeshya. Kuri njye icy'ingenzi si ukwizirika kubo mvukana nabo mu buryo bw'umubiri. Nibyo koko baza kunsura buri wa gatanu kuri gereza kandi bifite akamaro, ariko icy'ingenzi kuri njye mu bigeragezo ncamo ni ukumenya ko hari abantu biteguye kuntega amatwi, bakanyumva, bakanshyigikira, ariko kandi bakanigira ku byo ndimo ncamo. Iyo nsabye mama niba ashobora kwaka randevu mu biro bya Perezida akajya kwinginga asabira umuhungu we imbabazi ku mukuru w'igihugu, bimutera ubwoba agahitamo kwandika. Sinabimuhora kuko yavukiye akurira anabaho mu gihugu aho urukundo rwabaye imboneka rimwe, aho iterabwoba ryafashe ibyicaro mu butegetsi bwa politiki yaranzwe no kumena amaraso, aho imitima yashengutse mu buryo bwinshi butandukanye indi gahungabana. Kugira ngo babashe kubaho abanyarwanda b'imbere mu gihugu bagomba kuramya Perezida n'ubutegetsi bwe, bakangura urunuka kandi bagatuka abatavuga rumwe nabo, niyo abo baba ari bakuru babo, bashiki babo cyangwa abana babo. Niyo mpamvu kubirebana niyo ngirwa randevu musaba gushaka, mama ambwira ati, mwana wanjye nakora iki ndamutse ngiyeyo hanyuma bakantegeka kukwihakana? Nanjye nti wabyanga. Ku ya 29 Werurwe mwaka w'2016, nyuma y'imyaka ibiri mfunzwe, mama yarashyize yandikira Perezida asaba imbabazi mu izina ry'umwana we. Ubu nandika ibi nta gisubizo yigeze abona. Nanone mu gihe ndi hano muri gereza natekereje cyane ku ngo z'Abanyarwanda, ku rukundo mu ngo, ku gipimo cy'urukundo rw'ababyeyi n'abana babo. Aha ndashaka kuvuga uburyo urwo rukundo barugaragaza buri munsi ngereranije n'uko ahandi mu bindi bihugu bimera. Nza gusanga mu gihugu cyacu hari amagambo n'ibikorwa tukibura. Nk'urugero, mu Rwanda ababyeyi n'abana ntibajya babwirana akajambo je t'aime, ndagukunda. Ni ikintu giteye inkeke kibuze muri sosiyete yacu. Kubera iki papa na mama bagira ubwoba bwo kumbwira ko bankunda? Ese ni ubwoba? Ese ni isoni?
Ese byaba ari ikintu gituruka mu migenzo cyangwa umuco gituma ababyeyi batekereza ko nituramuka tweretswe urukundo bizatuma tugira imyitwarire mibi? Kuki aho gusimbiza abana tubaguyaguya dukoresheje utugambo twiza duhitamo kubahoza tubaha icyo kunywa cyangwa kurya nk'aho umwana wacu akeneye gusa gukura mu buryo bw'umubiri? Kuki ibiganiro bitomoye bidaca ku ruhande bitabaho na mba hagati y'abana n'ababyeyi b'Abanyarwanda? Niba tutiyumva ko dukunzwe iwacu mu muryango hamwe n'ababyeyi bacu, abavandimwe n'abashiki bacu, ese aho tuzigera tunezerwa? Niba tutarigeze tubona urukundo rwa ngombwa ruturuka ku babyeyi, abavandimwe n'abashiki bacu, ese aho twe tuzabasha kuruha abandi? Kuri njye, uko kubura urukundo, ibiganiro n'ubugwaneza mu miryango nyarwanda biri mu bintu by'ingenzi bitera imyiryane yabaye karande mu gihugu cyacu. Ako karagaciyemo. Mu by'ukuri rero, mama yakuye umutima bikomeye n'ubugome ndengakamere bw'ubutegetsi bwa politiki yabonye mu Rwanda, kandi bukenyegezwa n'icengezamatwara ry'ubutegetsi rishaka kumvisha abaturage ko nagambaniye igihugu. Atekereza ko nakoze ishyano. Nkunda mama, ndumva ubu mufitiye impuhwe nyinshi kubera iterabwoba yabayemo ubuzima bwe bwose. Yakoze ibyo ashoboye byose kuri njye kandi ndabimushimiye. Kubura ubunararibonye mu guharanira igikorwa cyiza biruta kuba umusirikare w'igitangaza wimakaje akarengane. Muri iki gihe cyose maze mfunzwe, iyo ntekereje buri gihe iryo jambo rya Raymond VI cyangwa Raymond wa gatandatu, numva rwose nta cyaha mfite, ahubwo numva mbohotse cyane imbere muri njye. Kuri njye, nongere mbisubiremo, usibye icengezamatwara n'ibinyoma ubutegetsi bwakwije hose, ibyabaye byose ku kibazo cyanjye nta kintu cyarimo giteye inkeke. Nahimbye indirimbo itarashimishije Perezida, hanyuma mu kiganiro n'umwe mu batavuga rumwe na Leta, nza gusitaranenga bikomeye ubutegetsi. Igihe cyose maze mfunzwe, kutagaragaza no kugira ubwoba bwo kugira uruhande bafata ku kibazo cyanjye ku bantu bamwe na bamwe, harimo n'abo mu muryango wanjye bwite, bituma umuntu atekereza kuri iki kintu gishoboka. Ni gute wabaho mu muryango aho abantu bafite imyizerere n'imyumvire ya politiki itandukanye? Aha naho ntekereza ko demokarasi yagombye gutangirira mu ngo zacu. Kuri njye, indangagaciro za demokarasi z'ubworoherane no kwemera igitekerezo kinyuranye n'icyawe, izo ndangagaciro za kimuntu, za kivandimwe, z'urukundo rudasaba ko abavandimwe bacu, bashiki bacu, abana bacu, ababyeyi bacu batekereza nkatwe kugira ngo tubashe kubakunda, izo ndangagaciro kuri njye z'ibanze tugomba kubanza kuzigira mu muryango, tukiga gukanjakanja intungamubiri zizigize, tukazigiraho kugenda no kuvuga mu munwa interuro zacu za mbere. Niba tudafite amahoro mu ngo zacu, ntituzagira amahoro mu gihugu. Urugo ni intangiriro ya sosiyete. Mu kuvuga ibyo, ndagira ngo nshimangire ko muri iki gihe mfunzwe nabashije kumva birushijeho akamaro k'umuryango mu buzima bwanjye, akamaro k'umuryango mu buzima bwanjye. Umuryango wanjye nizo nshuti zanjye za mbere, nibo banshyigikira bitagereranywa. Nta munsi n'umwe wo gusurwa bigeze basiba mu gihe cyose maze mfunzwe. Nzaberaho buri gihe sosiyete, kuko nturuka mu muryango ufite ubumuntu, kandi si irabukeneye. Rimwe na rimwe ntekereza uburyo mbayeho muri iyi minsi, uko umuryango wanjye nkunda cyane ubayeho muri iyi minsi, umuryango nkumbuye kandi nawo wagiye unkumbura kenshi kubera amahitamo y'ubuzima bwanjye, cyane cyane mama, umubyeyi uca bugufi kandi witonda kurusha abo nabonye bose. Ntekereza ko babayeho mu buzima bw'imfungwa kundusha. Mbatuyira ijambo ryavuzwe na Albert Einstein mu mwaka w'1930, umwaka iyi gereza ifunze gusa umubiri wanjye yubakwagamo. Yagize ati: "Uburyo mpirimbanira ubutabera n'ubwisanzure byagiye binyurana cyane no kubura bikomeye muri njye umwanya wo kubana n'abantu. Ndi umugenzi ugenda njyenyine, sinigeze mba mu mutima wanjye wose imbata y'igihugu cyanjye, yaho ntuye, inshuti zanjye cyangwa umuryango wanjye. Mu kuba muri ibyo byose, sinigeze na rimwe nibagirwa ihame ryo kwitarura no kwigunga. Naho rero ku bavandimwe n'inshuti zanjye mwanyiyegereje mu bihe by'ibyishimo, mukantererana mu bihe bigoye,
ndababwira nti mwarakoze kuba mwaragaragaje ubugwari bwanyu mugatuma nsobanukirwa iyi si n'ubuzima ubuzima ubu bwanyabwo. Kubera iyi si nabashije kwiringira ijuru, kandi kubera ubugwari bwanyu byatumye nongera kwiga kubabarira, gukunda biruseho kugira ngo ntazigera na rimwe nkurikiza urugero rwanyu. Igice cya 29 Kizito yagihaye interuro igira iti: sindi marayika cyangwa umudayimoni, ndi umuntu gusa. Kuva nahura n'iki kibazo cya politiki n'ubutabera, imyitwarire y'abaturarwanda kuri njye yarahindutse birumvikana. Nabashije kubona ko benshi bakomeje gukunda uwo muririmbyi wabo, ariko bafite ubwoba bukomeye bwo kubigaragaza mu maso yabo. Abasore, abakuze, abasaza, abana b'abanyarwanda nabashije guhura nabo bangaragarije intimba yo kubona uwo bakunze gufata nk'icyitegererezo ari mu mwambaro w'abanyabyaha, hamwe no gushidikanya gukomeye ku byaha ndegwa kandi naburanye nemera. Abandi benshi bagakomeza bibaza ari nako bashidikanya ku byanjye, babona ko bishobora kuba ari urubanza rwa politiki rugoye kumva, ariko bakibaza bati: ese yaba ari umugome kandi ateye ubwoba? Ese koko yashatse kwica perezida, cyangwa ari guhorwa Imana? Aho ntiyaba ari umugoro rwa politiki ufungiye ubusa kubera gusa indirimbo y'ubwiyunge yahagaritswe? Mu by'ukuri numva nemeranywa n'abo bari mu cyiciro cya kabiri, ariko ndagira ngo banamenye ko ntari umumarayika, nshobora gukora amakosa, nshobora kwibeshya. Nibyo koko nagiranye ikiganiro cya WhatsApp n'umuntu mu batavuga rumwe na leta babahanze, mu magambo yarakarishye kandi arimo uburakari twanenze bikomeye ubutegetsi, ariko nta na rimwe nigeze ntekereza kwica perezida. Sindi umumarayika kandi sindi n'umudayimoni, ndi umuntu gusa. Ariko nanone nzi ko kuba umuntu mu gihugu cyacu ari icyaha. Umuntu agira uburenganzira, agira ibyifuzo, agira ubwisanzure. Izo ndangagaciro zazimiye burundu cyangwa se zatawe ku wa Kajwiga mu gihugu cyacu. Umuntu birumvikana akenera kuvuga ibyo atekereza, akitarura iyo bibaye ngombwa, akibaza ibibazo kugira ngo arusheho gusobanukirwa cyangwa se anenge. Ikiremwa muntu gifite uburenganzira kivuka nabwo kwanga ikintu kidashaka no kwemera icyo gishaka. Mu gihugu cyanjye ibyo byose ntibyemewe. Mu bigaragara mu gihugu cyacu, FPR ntiyifuza ibiremwa muntu. Ndavuga bya biremwa bitekereza, bigira amarangamutima, bigira impuhwe kandi bikababarira. Yifuza gusa abicanyi bubaha. Ntiyifuza abantu babuhotse, bafite indoto, bahanga utuntu kandi mu bwisanzure. Ishaka abantu bemera guhakwa, bayifana, bahoza mu kanwa kabo ko itariho ubuzima budashoboka. FPR ni idini rya politiki ridasanzwe, aho Perezida Kagame yifuza kuba Imana ariko ntatinyuke kubyerura. Abantu baducira imanza mu karengane bakurura kuri twe imigisha y'Imana. FPR inkotanyi ibingome cyane ku muntu wese ugerageza kwirengera iyo atewe amacumu n'ubutegetsi, ikagira impuhwe ndetse impuhwe zirenze igipimo ku bantu bitesha icyubahiro bakayipfukamira basaba imbabazi, ari nako bayitaka kubw'imbaraga zidasanzwe ifite. Kuri njye iyo ni imyitwarire y'umuntu ufite muri we kwikunda birenze ukwemera, kandi agahorana inyota yo gushaka muri byose inyungu nyinshi cyane kuri we no ku buryo abandi bamubona. Ariko mwene ibyo bihishura ukutigirira icyizere muri wowe. Iyo mico ya FPR yo koshya abantu cyangwa kubategeka kwemera ibyaha no gusaba imbabazi mu ruhame ku byaha byose ubutegetsi bubarega, ndayizi kuva kera. Inagaragara cyane mu mategeko mpanabyaha y'u Rwanda. Ingingo ya 77 na 78 y'amategeko ahana y'u Rwanda iteganya ko abicanyi bemeye ibyaha mu ntangiriro z'imanza zabo kugeza zirangiye bashobora kugabanyirizwa igihano, bityo igihano cy'igifungo cy'imyaka 5 kikaba cyagera ku kwezi kumwe, imyaka 10 ikaba yagabanywa ikagera ku mezi 6, imyaka 25 y'igifungo ikaba yahinduka 5, hanyuma burundu ikaba yaba imyaka 10 y'igifungo. Iryo ni ryo tegeko umucamanza yagendeyeho angenera igihano, bityo burundu nari nasabiwe n'ubushinjacyaha ihinduka imyaka 10 y'igifungo, nubwo bwose nta bimenyetso habe namba bari bafite. Ku rundi ruhande, abaregwaga kimwe nanjye ibyaha byo gushaka kugirira nabi leta, hanyuma bagahitamo kwiregura babihakana,
ubushinjacyaha bwaba bufite ibimenyetso cyangwa butabifite bahabwa ibihano biremereye cyane. Bamwe mu bo twaregewe hamwe bahawe igihano cyo gufungwa umwe imyaka 30 undi imyaka 25. Mu zindi manza zisa nk'izo, jenerali uri mu kiruhuko cy'izabukuru Frank Rusagara na Colonel Tom Byabagamba wahoze kuri ingabo zirinda perezida bo bakatiwe imyaka 2021 kubera ko ngo bavuze amagambo anenga ubutegetsi bwa perezida Kagame. Ariko igitangaje ni uko narezwe ibyaha biremereye kurusha iby'abo basirikare. Iyo abo basirikare bakuru kandi bari inkoramutima ya perezida baza kuregwa ibyaha nk'ibyanjye, ibyo byajyaga kumvikana. Ariko bo nta kindi barezwe usibye gusa kuba baravuze amagambo anenga ubutegetsi. Amezi make mbere y'uko bamfata, impunzi y'umunyarwanda muri Uganda yamaze igihe kinini iri mu barinda Kagame yarashimuswe igarurwa mu Rwanda mu buryo butemewe n'amategeko, iza gufungirwa igihe kinini ahantu hatazwi. Nyuma y'akamo kavugijwe n'imiryango mpuzamahanga, guverinoma y'u Rwanda yaje gushyira imwohereza mu rukiko. Aregwa ibyaha byo gushaka kugirira nabi leta bisa neza nk'ibyanjye. Mu rubanza rwe Lieutenant Joel Mutabazi ntiyashatse kwiregura, usibye gusa kuvuga ko yakorewe iyicarubozo riteye ubwoba mu gihe yari afunzwe mu buryo butemewe n'amategeko. Mu rubanza rwe rwose ntiyigeze avuga, hanyuma aza gukatirwa gufungwa burundu. Ndizera ko nimumara gusoma iki gitabo muzasobanukirwa impamvu nahisemo iyo nzira yo kuzenguruka urukuta nkaca bugufi kugira ngo nkomeze nzabashe kubagezaho ubu buhamya uyu munsi no gukorera igihugu cyanjye nyuma yabwo. Numva muri njye mfite ubutumwa bwo gukorera byinshi igihugu cyanjye n'isi, niyo mpamvu nkikeneye kubaho. Mu kwemera ibyaha nari nzi ko noroheje akazi k'abashinjacyaha bari basaze basizoye kubera njye, bityo nkaba nari mpaye uburenganzira urukiko bwo kunkatira. Mbabwije ukuri, sinigeze ngira ubwoba bukomeye bwo kuba nacibwa imanza n'abana b'abantu, ahubwo mu ndiba y'umutima wanjye nakomeje kwizera nkomeje ko abana b'abantu baducira imanza mu karengane baba bahamagara imigisha y'Imana kuri twe. Niba isi inyanze, no kuvuga ko ntari uwaha ku isi, niba urwango rw'abantu runtoteza, nuko byanze bikunze urukundo rw'Imana rundimo rubabangamira. Rimwe na rimwe gutera isoni mu maso y'abantu bisobanura gutinyuka no kugira ishema imbere y'Imana. Gufungwa n'isi byampaye ubwisanzure buhoraho. Igice cya 30 Kizito Mihigo yagiye anyitegira iti Victoire Ingabire Umuhoza. Indirimbo Igisobanuro cy'urupfu nahimbye mu mwaka w'2014 ikaza guhabwa akato n'ubutegetsi, hanyuma ikaza kumviramo inzira y'umusaraba ndimo mbabarira, yaje kugereranywa na bamwe mu basesenguzi mu bya politiki b'Abanyarwanda nk'aho ifite ubutumwa bujya kwegera ubwa Victoire Ingabire Umuhoza, umunyarwandakazi w'umunyapolitiki akaba n'umuyobozi wa FDU, ishyaka rya politiki ritaremerwa n'ubutegetsi bwa Kigali. Akaba yaragerageje gupiganwa na Paul Kagame mu matora y'umukuru w'igihugu yo mu mwaka wa 2010, bikamuviramo gufatwa agafungwa agakatirwa aregwa ibyaha bigambiriye kugirira nabi ubutegetsi. Birumvikana nk'umuntu wigeze kuba mfana cyane ubutegetsi bw'abatutsi bwa Kagame n'inzego ziza gisirikare nitaga abaturokoye. Sinari narigeze ngerageza kumenya neza uwo mubyeyi, ishyaka rye cyangwa se imigambi ya politiki. Ariko ubwo mu kwezi kwa Werurwe 2014 bagereranyaga indirimbo yanjye n'imbwirwa ruhameze, byashibuye muri njye amatsiko. Numva nshatse kubimenya byimbitse, ubwo mba ntangiye gusoma inyandiko nyinshi z'ibinyamakuru by'imbere mu gihugu n'ibyo hanze byerekeranye n'urubanza rwe. Mu bivugwa n'inzego z'ubuyobozi, yarezwe anahanirwa kuba yaragiranye ibiganiro n'imitwe yitwaje intwaro y'abahutu b'Abanyarwanda baba muri Congo FDLR, ngo akaba yarakoranye nabo imishinga igamije guhirika ubutegetsi hakoreshejwe intambara, kandi akaba yarapfobije jenoside. Yakatiwe imyaka 15 y'igifungo. Abasesenguzi benshi basanga uwo mutegarugori nta mishinga iteye ubwoba yagiranye na FDLR, ahubwo ijambo yavugiye ku rwibutso rwa jenoside i Kigali akimara kugera mu Rwanda ntiryashimishije ubutegetsi bwa FPR, kandi mu buryo butangaje iryo jambo
risa n'ubutumwa buri mu ndirimbo yanjye. Mu ijambo yavuze ku ya 16 Mutarama mwaka 2010 avuye gusura urwibutso ruri mu murenge wa Gisozi, Umuhoza aravuga ati: habayeho bidashidikanywa genocide yakorewe abatutsi mu Rwanda, ariko hanabayeho ubundi bwicanyi bwakorewe abahutu, kandi abagize uruhare muri ubwo bwicanyi bose bagomba kugezwa imbere y'ubutabera. Ubwiyunge ntibushoboka impande zombi zitabonye ubutabera butavangura. Mu gice cya gatatu cy'indirimbo yanjye ngira nti: genocide yangize imfubyi, ariko ntikanyibagize abandi bantu nabo bazize urundi rugomo rutiswe genocide. Abo bavandimwe nabo ni abantu nkanjye, ndabasabira, ndabazirikana, ndabatekereza. Mu gice cya kabiri cy'indirimbo yanjye y'ubwiyunge ndagira nti: nta rupfu rwiza rubaho abazize genocide, intambara cyangwa kwihorera, abazize impanuka cyangwa indwara bari mu ijuru aho badusabira. Maze kumva kuri YouTube ijambo rya Madamu Ingabire, nkarigereranya n'indirimbo yanjye ya Gikristu, navumbuye umuntu utekereza nkanjye ku birebana n'ubwiyunge bw'Abanyarwanda. Mpita ntanga umwanzuro ko ukuri ari kugari kandi gufite imbaraga kuruta abakuvuga. Niba umunsi umwe umuntu yishwe, atotejwe, afunzwe cyangwa agacicikishwa mu buryo ubu cyangwa ubundi kubera ko yavuze ukuri, menya ko ukuri kuzagira imbaraga zisumbyeho kuvuzwe n'abandi benshi batigeze bagira aho bahuriye cyangwa ngo bamenye iyo nzira karengane. Mu yandi magambo, icyaha indirimbo yanjye ihuriyeho n'ijambo rya Madamu Ingabire ni uko twatinyutse kuvugira ku karubanda ko mu Rwanda kugira ngo habe ubwiyunge nyakuri bizaca mu kubanza kwibuka inzirakarengane zose kandi zigahabwa ubutabera butarobanura. Mu by'ukuri rero, ubwo nandika ibi, inzirakarengane zishwe na FPR Inkotanyi n'ubutegetsi bwayo ntizirigera zibukwa cyangwa ngo zihabwe ubutabera. Ibi akaba ari imbogamizi ikomeye ku bwiyunge mu rwego rw'igihugu. Ubwo nageraga muri gereza nkuru ya Kigali, ikintu kimwe cyaranejeje kinantera imbaraga: kumenya ko ndi kumwe na Madamu Victoire Ingabire, tuzira ibintu bimwe. Niba uwo mudamu w'umuhutukazi wagize ubutwari budasanzwe akanatotezwa azira kuba yarakiye abe ubutabera, ndizera n'umutima wanjye wose ko kuba ndi muri iyi gereza n'inzira yanjye y'umusaraba ubu yamaze kumenya bizamutera imbaraga, nawe bikamuhumuriza, bikanamubera gihamya ko ukuri kutajya gupfa na rimwe. Ndabyemera, ukuri ntikuri ku ruhande rw'abatutsi cyangwa se rw'abahutu, ntikuri ku bafite ubutegetsi cyangwa se ababurwanya, ntikuri ku batsinze cyangwa se abatsinzwe. Ukuri ni indangagaciro y'Imana isumba ibiremwa byose, kandi isi yose yunamira ku bw'ineza yayo ubwayo. Ubutabera ntabwo ari ikintu cy'agaciro gahanitse umuntu agomba kwizirikaho iyo ari ku butegetsi nk'uko yizirikaho ubukire asahura umwanzi we. Ubutabera ni indangagaciro yigenga kandi ya ngombwa, ituruka mu ijuru, itangirwa ubuntu mu isi, ni ikintu gikenerwa na buri kiremwa muntu, yaba urengana cyangwa urenganya, utsinze cyangwa utsinzwe. Nyuma y'imyaka ibiri ngeze muri gereza, naje kubasha kuvugana na Madamu Ingabire. Mu gihe nari narashinzwe gutegura imihango yo kwibuka muri gereza, nifashishije ayo mahirwe kugira ngo muhe umwanya wo kwicaramo uzatuma mbasha kumuvugisha mu buryo bunyoroheye. Mu gihe abashinzwe gahunda babaga bari guha ibyicaro abandi bagororwa, byampaye akanya ko kumuvugisha ngira nti: Madamu, mukomere muri iki cyumweru cyo kwibuka. Turibuka genocide y'Abatutsi, ariko njyewe sinibagirwa n'Abahutu nabo bapfuye. Ndabihanganishije niba hari abanyu mwabuze. Nawe niko kugira ati: murakoze, komera kandi ntuhangayike, ibi byose biraza kurangira vuba. Nyuma yo kubonana n'uwo mutegarugori utuje wicisha bugufi kandi urabagirana ubumuntu n'ubutwari, numvishe nishimye cyane kandi mbohotse. Uburoko ntibwari bukinteye ubwoba. Kuri njye ni urugero rwo kwemera kubabara, gushira ubwoba n'ubutwari. Iyo namubonaga mu misa zo ku cyumweru, kimwe mu mirimo mike bamwemereraga kujyamo, kandi iyo numvaga uko abandi bagororwa bamuvugaga, numvaga kandi nkabona umuntu ufite umutima wagutse, uvugisha ukuri, wihangana kandi agakomera ku byo yemera. Abanyamuryango ba FDU Inkingi, ishyaka rya politiki rya Victoire Ingabire, nabo baratotezwa, bakicwa, bagafungwa. Urubanza rwa Boniface Twagirimana na bagenzi be ni urugero rugaragara bw'uburyo ubutegetsi bwa FPR bugaraguza agati ubutabera
kugira ngo bwikize ababunenga mu bya politiki bose. Visi Perezida wa FDU Inkingi wari uzwi mu kutaripfana kandi akanenga cyane ahabona ubutegetsi, hamwe n'abandi bantu umunani bari mu nzego z'ishyaka, baje kudusanga nabo nyuma muri gereza ya Kigali. Igice cya 31 Kizito Mihigo yagihaye inyito igira iti Noheli y'ibishashi. Ku itariki ya 25 Ukuboza umwaka w'ibihumbi 2016 muri gereza ya Kigali, naririmbye mu misa ya Noheli hamwe na korali yanjye nini. Nyuma ya misa nateguye umuhango muto wo kwiyakira hamwe n'abaririmbyi. Mu masaha 7:30 mu gihe twasengaga mbere yo gufata amafunguro, umwe mu baririmbyi wari uvuye mu bwiherero atumenyesha ko igice kimwe cya gereza cyafashwe n'inkongi y'umuriro. Tubanza gusuzugura ayo makuru, dukomeza gusenga kugeza ubwo buri wese atangiye kwiruka ashakisha aho yasohokera. Umuriro wari ufite imbaraga nyinshi kandi wihuta ku buryo tutabashaga kuwuhagarika. Abagororwa bose barabyigana bashakisha aho basohokera. Abagerageje gusimbuka urukuta byatumye abacungagereza babikanga batangira kurasa mu kirere, ubwoba buriyongera. Umubyigano w'uruvunganzoka rwageragezaga gusohoka gereza ku mbaraga rwatumye hakomereka bikomeye abantu batatu, abandi benshi bakomereka byoroheje, hanyuma umwe aratoroka. Hanze inzego z'umutekano zari zatugose, zahageze mbere y'uko abashinzwe kuzimya umuriro bahagera. Muri icyo gihe cya 2016 na 2017, inkongi z'umuriro zari zimaze kuba akamenyero mu Rwanda. Gereza, amaduka, amashuri n'amahoteli byose byarashyaga bikurikiranye. Iyo Noheli y'ibishashi ntazibagirwa vuba yongeye gutuma numva urusaku rw'amasasu, inongera gutuma nsubira mu bihe byo guhungana n'abantu benshi nko mu gihe cya Jenoside. Uwo munsi udasanzwe hagati y'inkuta za gereza ya 1930 waje gutuza ahagana mu masaa moya y'ijoro, ubwo abashinzwe umutekano baturekaga tugasubira mu kigo. Aho habaye isiganwa ry'amabandi yifuzaga kwinjira bwa mbere ngo ajye gusahura. Nkigera mu cyumba cyanjye nahasanze umugororwa wari uhageze mbere, yicaye aho atuje arimo arya ifunguro ryanjye. Ndamubwira ngo nakomeze ariko aze kunsigira akantu gato byibuze. Hanyuma nirukangana mu cyumba gito aho twagombaga kwiyakirira. Amafunguro yari akonje ariko ntibyabujije abaririmbyi banjye bari bishwe n'inzara kuyafatana umutima mwiza muri uwo mwijima, kuko amashanyarazi yahageze yashize icyumweru. Igice cya 32 Kizito Mihigo yagihaye inyito igira iti kwimukira amageragere. Ku itariki ya 11 Gashyantare umwaka w'ibihumbi 2017, nyuma y'imyaka 3 nari maze mfunze, gereza nkuru ya Kigali yimukiye ahandi hantu hari hakiri kubakwa. Ahagana saa 9 za mu gitondo amakamyo yari yahageze. Twese twagombaga kuyurira hanyuma tukagenda duherekejwe n'abapolisi benshi, hanyuma tunyura hagati y'umurongo munini w'abasirikare ku muhanda ugana kuri gereza nshya iri mu murenge wa Mageragere mu nkengero za Kigali mu birometero 15 uvuye mu mujyi. Uwo murenge wa Mageragere uri ahahoze komine Butamwa kera, niho Madamu Victoire Ingabire avuka. Ku ya 11 Gashyantare 2017 himuwe gusa abagabo bari bafungiye muri gereza yacu kuko amacumbi y'abagore yari atararangira. Ubwo twageraga aho hantu hashya natangajwe n'ikintu kidasanzwe. Gereza yari irimo yubakwa n'abagororwa bavuye mu magereza atandukanye yo mu gihugu kandi ku buntu. Mpita nibaza niba ari ibisanzwe ko abagororwa bakora imirimo ikomeye kandi minini gutyo nta guhembwa na gato. Nirinda kubivuga ndanguruye ariko nsanga ko ari ukutubahiriza uburenganzira bw'ibanze bwa muntu. Nyamara kandi abagororwa benshi bari bishimiye kuhakora kugira ngo babone ibigori n'ibishyimbo byo kurya by'inyongera ku mugoroba. Nanibajije impamvu ikigo cy'igihugu cy'amagereza cyahisemo kutwimura inyubako ikiri gukorwa, hanyuma nza kumenya ko bari bakeneye amaboko. Mu magambo ye, umuyobozi Vincent Mateka yahoraga ashishikariza abagororwa kugira uruhare mu kubaka aho hantu. Ubwo twageraga Mageragere hari gusa ibyumba 6 byo gucumbikiramo abantu 3,000. Ubwiherero naho kogera byari bikiri kubakwa. Igice cy'abadamu cyari kitararangira kubakwa. Ubuyobozi bwa gereza rero butangira gahunda yo gushishikariza imfungwa zavuye muri gereza nkuru ya Kigali kujya mu bwubatsi. Nta modoka z'abagenzi rusange zashoboraga kugera Mageragere. Ku miryango yacu byari ikindi kigeragezo.
abahageraga baje mu modoka bazisigaga kure ahari abashinzwe umutekano, maze bagatangira kuzamuka umusozi n'amaguru. Kuhagera byatwaraga iminota 30. Twahaye uwo musozi akazina ka Karuvariyo. Iyo ikigeragezo kimaze kuba rutura, nuko kiba kigiye kurangira. Ibyo nibyo twabwiranaga hagati yacu dusohotse mu misa yaberaga hanze, kuko nta hantu hagenewe amasengesho twari twakabonye. Igice cya 33 Kizito Mihigo yagihaye inyito igira iti: kubaho mu mahoro no mu kivandimwe hamwe n'abagororwa bose, harimo n'abakoze jenoside. Mbere y'uko mfungwa kimwe n'abandi bose, nari narakomeje gufata gereza nk'ahantu hagoye kuhabana n'abantu bakoze ibyaha bikomeye. Kuva nagira muri gereza mu kwezi kwa Mata mwaka 2014, mbana neza n'abagororwa bahamwe n'ibyaha bya jenoside. Nk'umuntu warokotse, ibyo mbifata nk'intambwe bwite mu birebana n'ubwiyunge. Mbikuye ku murimo wanjye wo kunga abantu nari naratangiye mu magereza, igice kinini cy'abagororwa kimfata nk'icyitegererezo kandi nk'umumaritiri w'ubwiyunge. Benshi mu baririmbana nanjye muri korali yo muri gereza. Benshi muri bo baririmbana nanjye muri korali yo muri gereza. Iyo twagize umunsi mukuru dusangira amafunguro, hanyuma mukanya nk'ako ngako nkasingiza Imana ku kuba yaratumye menya imbabazi. Abacitse ku icumu benshi ntibabasha kunyumva, ariko abashaka kunyumva ni inshingano zanjye kubasobanurira impamvu nabaho kimwe nabo. Muri iyi gereza imfunze ku mubiri hafi imyaka 3, numva mbohotse byuzuye imbere mu mutima. Umunezero ntigeze ngira ubwo nari nkidegembya. Mbayeho mu mahoro asesuye, niteguye gupfa, kandi nyuma yo guhoberana n'ubwiyunge nzapfa mu mahoro. Binyuze muri iki kigeragezo gikomeye kandi cyashyizwe ku karubanda, nize kandi nitoza ikintu kimwe nakunze kuva kera: kugendera mu kwicisha bugufi, mu bumuntu no mu kunyuza byose mu nzira y'amahoro. Abahitamo guhangana imbaraga n'urugomo singendana na rimwe nabo. Yewe no mu bihe bigoye cyane, ibisubizo binyuze mu nzira y'amahoro nk'ibiganiro, ubwumvikane, mbona arizo ntwaro zikomeye kuruta izindi. Niba dushaka gukemura ibibazo mu buryo bwimbitse kandi buzaramba, niba dukeneye gukemura ibibazo mu buryo bwimbitse kandi buzaramba, tugomba gukoresha inzira y'amahoro. Igice cya 34 Kizito Mihigo yacyise gushimangira ubwiyunge. Ni muri gereza nshya ya Kigali iherereye Mageragere nabashije gukataza mu kwemera mfitiye ubwiyunge. Nibyo koko, nizera ubwiyunge kuva kera nkiri muto, ariko ku birebana n'ubwiyunge hagati y'Abahutu n'Abatutsi, cyangwa mu buryo busobanuye neza hagati y'abacitse ku icumu rya jenoside n'ababiciye, sinari narigeze ngira umwanya uhagije wo kuganira birambuye hamwe n'abakoze jenoside, biruseho ngo nabane nabo. Inshuro nyinshi nagiye nsangira n'abakatiwe ibyaha bya jenoside. Naje rero nanjye kumva ko urwango rw'umujinya byari byaranzonze ubuzima bwanjye mu gihe na nyuma ya jenoside bitagifite umwanya mu mutima wanjye. Ibyo byiyumviro by'urupfu byasimbuwe n'imbabazi n'urukundo kuri bose. Mu biganiro byanjye bya buri munsi hamwe n'abagororwa, numvaga buri wese agenda buhoro buhoro angirira icyizere. Nyuma y'imyaka ine mfunganywe nabo, abakekaga ko mfitanye umubano udasanzwe na guverinoma ya Kagame bageze aho bumva ko atari byo. Bagiye bumva buhoro buhoro akarengane nagiriwe n'ubwo butegetsi. Benshi bagiye bambwira ko nashoboraga kuba narishwe, kandi ntabwo bibeshyaga. Rero iyo tuganira dusasa inzobe, bamwe mu bakatiwe bambwira ubwicanyi bakoze, abandi bakambwira nabo akarengane babayemo. Icyo nifuzaga muri ibyo biganiro ni ukuri. Birangaragarira nanone ko ubwiyunge budashobora kugerwaho igihe kwibuka n'ubutabera bigiharirwa bamwe kandi bikaba bicagase. Ibyo dukwiye gushyira imbere muri sosiyete yacu mbona bitakagombye kuba ibintu, amazu, imihanda. Ntibyanakagombye kuba isura ya sosiyete nyarwanda itagira amoko, aho buri wese ngo ari umunyarwanda atakiri umuhutu cyangwa umututsi. Ibyo bizwi na buri wese kandi mu buryo bubabaje ni byiza, ariko ntibiriho. Icyo dukwiye gukora kugira ngo dutegure duhereye mu mizi igihugu cyacu ni indangagaciro z'uburinganire, uburenganzira, ubwisanzure, ubwubahane, imbabazi, impuhwe n'urukundo rwa kivandimwe.
Abanyarwanda bakeneye kubona uburenganzira bwabo nk'ibiremwa muntu, tukiga kubwubaha mbere ya byose. Agaciro ka kiremwa muntu kagomba kurengerwa no kubungwabungwa mbere ya byose. Nicyo kintu cyihutirwa kurusha ibindi. Hanyuma hakaza indangagaciro z'amahoro, ubwiyunge, kumenya gukumira no gukemura amakimbirane mu buryo buciye mu mahoro, bityo bigasimbura uburyo butindi bwo gukoresha urugomo, igitugu gishotorana, uburwanyi n'ubwicanyi byimiswe na FPR Inkotanyi. Bizasaba kongera kubaka byose ku birebana n'ubumuntu, tukabona kurangiza imishinga iriho ijyanye n'ibintu, inyubako, ubukungu n'ibindi. Naho ku birebana n'ubwiyunge u Rwanda rukeneye muri iki gihe, ntabwo ari hagati y'Abahutu n'Abatutsi. Muri iki gihe ubutegetsi bwa FPR bwimirijwe imbere na Perezida Kagame bwakagombye kwiyunga n'abatavuga rumwe nabo bari hanze, cyane cyane RNC ya Kayumba Nyamwasa, FDU Inkingi ya Victoire Ingabire, RDI Rwanda Nziza ya Faustin Twagiramungu, ishyaka Ishema rya Padiri Thomas Nahimana n'andi mashyirahamwe ya politiki ari hanze, kugira ngo bakumire kandi banakemure ubushyamirane bushobora kuvuka. Ubwiyunge hagati y'ubutegetsi buriho ubu n'abatavuga rumwe nabwo ntabwo bisobanuye ko abantu bose bazumva ibintu kimwe, ahubwo ni ukugira ngo bakorere hamwe imbere mu gihugu, buri wese atagombye kwikanga mugenzi we, kugira ngo hizerwe uburenganzira kandi ubwisanzure bwa buri wese bwubahirizwe, kugira ngo buri wese atagira ubwoba bwo kuzicwa, kuzimira cyangwa gufungwa kubera gusa ko ibitekerezo bye bidatambuka neza mu matwi y'ubutegetsi. Igice cya 35 Kizito Mihigo yagihaye umutwe ugira uti ubugome ndengakamere bw'ubutegetsi. Muri gereza ubuhamya bumwe na bumwe bw'abagororwa bambwiraga amabanga yabo bwankuye umutima, by'umwihariko ubwa Dionizi Niki watanze. Uwo musore w'imyaka 20 ushinzwe ibyaha bya politiki no kugambanira ubutegetsi bwa FPR yafashwe mu mwaka w'2015, hanyuma arafungwa azira kuba ngo FDLR yarashatse kumushyira mu ngabo zayo binyuze kuri Facebook. Igihe twaganiraga yambwiye ko koko yari afitanye ibiganiro n'inshuti ye yabaga muri Congo, yaje kujya gusura hanyuma akaza kumenya uwo mutwe w'inyeshyamba. Hanyuma ngo yaba yarize gukoresha intwaro n'uburyo bwo kwirinda igihe ahuye n'umwanzi. Nyuma yo kuza kuzinukwa ibyo bikorwa bya gisirikare, nk'uko Dionise yakomeza abivuga, ngo yaje guhunga agerageza kugaruka mu Rwanda. Byose byagendaga neza uretse ko ageze mu birometero bike agana Kigali. Igihe yari muri bisi yerekeza i Kigali, Dionise yaje gufatwa na polisi hamwe n'inzego z'iperereza z'u Rwanda zaje kumujyana mu nzu itazwi, hahantu inzego z'iperereza, polisi n'ingabo z'u Rwanda bafungira abantu mu ibanga mu buryo butemewe n'amategeko. Aho hantu yamaze hafi amezi 6 nta muntu uramenya akuruke. Uwo musore Dionise yakomeje ambwira uburyo yakorewe iyicarubozo inshuro nyinshi bikozwe na serivisi z'iperereza. Akomeza agira ati icyambabaje ni ikigofero cy'icyuma banshyiraga ku mutwe mbere y'uko bagicomeka ku mashanyarazi. Iyo bakigushyizeho uvuga ibintu byose biri mu mutwe wawe, hanyuma nyuma ntuba ukibuka ikintu na kimwe. Akomeza ambwira ko yahanwe bikomeye ngo kuko mu biganiro byo kuri Facebook yavuze ko atarashyigikiye manda ya 3 ya Kagame. Mu bigaragara Dionise yarahungabanye bitari gusa mu mutwe ahubwo no ku mubiri mu buryo bunakomeye kurushaho bitewe n'iryo yicarubozo yahuye naryo. Muri gereza ababura igihe yigunze ahantu arimo yivugisha wenyine. Yambwiye ko afite mushiki w'umupolisi ariko ntajya azana rimwe kumusura, ahari kubera gutinya ubutegetsi. Mu buzima bwacu bw'abagororwa ngerageza gufasha Dionise muha agasabune, agasukari kugira ngo abashe kumira igikoma. Rimwe na rimwe nkanamwoherereza amata nyuma y'isurwa ryanjye rya buri wa gatanu. Ni umusore ubuzima bwe bwangijwe burundu kubera ikibazo cya politiki y'amafuti, yaje gukatirwa mu myaka 10 y'igifungo. Urundi rugero ruteye ubwoba ni urwa Theogene Bizimungu. Uyu wahoze ari umusirikare mu ngabo z'u Rwanda ku butegetsi bwa Habyarimana, yahungiye muri Congo FPR imaze kubirukana ku butegetsi. Yaje gufatirwa muri Congo mu mwaka 2010, hanyuma agarurwa mu Rwanda mu buryo butubahirije amategeko kugira ngo yinjizwe mu rubanza rwa Victoire Ingabire.
inzego z'iperereza zamushinjaga ko ngo yaba yaragiranye ibiganiro n'uwo mutegarugori wa mbere w'umunyarwandakazi watinyutse gushaka kwiyamamariza umwanya wa perezida wa repubulika ariko ntibyamuhira. Ubwo yageraga mu Rwanda yiboneye ubwicanyi bwakozwe na serivisi z'iperereza z'u Rwanda mbere y'uko nawe akorerwa iyicarubozo hafi kwenda gupfa. Yavuze iyicarubozo yakorerwaga ku gitsina, gushyirwa ku ntebe icometse ku mashanyarazi inshuro nyinshi no kumara iminsi myinshi atarya. Aragira ati bazirikaga umugozi ku bugabo hanyuma bakawuzirika ku modoka barangiza bakayigendesha, cyangwa se bakawuzirika ku mufuka wuzuye amabuye barangiza bakajugunya mu mwobo. Nguko uko yabidutangarije. Ariko icyambabaje cyane kubirebana na Tebo ni ukumva mu buhamya bwe ukuntu mbere y'uko bamujyana mu rukiko bamujyanye ku bitaro bya gisirikare bya Kanombe bakamutera amaraso yanduye VIH. Théogène Bizimungu yaje guhamwa n'ibyaha byinshi byibasira ubutegetsi hanyuma ahanishwa igihano cya burundu. Ariko uko bigaragara ku bw'amahirwe nta gihe kinini yashigaje ngo yiruhukire. Amaraso bamuteye koko yari arimo indwara, arababara cyane. Buri cyumweru nubwo arembye cyane ntajya asiba misa na rimwe, akora ibishoboka byose ngo yirekurire mu Mana kugeza ku kuka ke ka nyuma. Raporo ya Human Rights Watch yo ku ya 10 kwakira mwaka 2017 isesengura birambuye ibyo bikorwa bya kinyamaswa by'ubutegetsi bwa Kagame. Muri iyo raporo uwo muryango utegamiye kuri leta wemeza ko igisirikare cy'u Rwanda gikoresha iyicarubozo kugira ngo gihatire imfungwa kwemera ibyaha zitigeze zikora. Iyo raporo iravuga ukuri kuzuye, ndi umuhamya wo kwemeza ibiyikubiyemo. Igice cya 36 Kizito Mihigo yagihaye inyito igira iti kunogerwa n'ubwiyunge busendereye. Ubwiyunge ni indangagaciro ya kimuntu ariko itangwa n'Imana, akaba ari ikintu nkunda bikomeye kuva nkiri muto. Uwo muhamagaro undimo kandi untegeka kuva mu myaka myinshi ishize sinigeze nkubamo mu buryo bwuzuye kandi busesuye kugeza ngeze muri ubu buzima bwa gereza. Kugira ngo ngere ku munezero wa nyawo n'amahoro ya nyawo, ubuzima bwanjye bwakomeje kunyemeza uburyo ari ngombwa gusaba ubwiyunge. Ubwo namenyaga imbabazi numvise hari umuryango umfungukiye unganisha ku munezero usendereye. Byasabaga rero ko ninjira, byasabaga kugira koko ubwiyunge bw'ukuri. Nari narabivuzeho mu bitaramo byanjye n'amanama hirya no hino mu gihugu ndetse no mu Banyarwanda baba hanze, mvuga ko nsigaje gutera intambwe imwe ariyo kububamo mu buryo bwuzuye. Mu myaka y'igihumbi kimwe 1994, 1995, 1996 byari bigoye cyane kuri njye gutekereza ko nshobora kuzabana n'abantu bakoze Jenoside. Icyo gihe nari intumwa y'urwango n'intekerezo zose zibaho zo kwihorera nk'umusore wacitse ku icumu rya Jenoside. Gereza mbayemo ubu ngubu yanjye yaje ari nk'igika cya nyuma cy'urugendo rw'imbabazi n'ubwiyunge natangiye guhera mu mwaka w'2000. Mu gihe cya misa muri gereza iyo ndirimba mba mperekejwe n'abantu bagera kuri 60 b'abagore n'abagabo. Abenshi muri bo bafungiye ibyaha bya Jenoside, abandi kubera ibyaha bafitanye isano nayo, abandi kubera ibyaha bifitanye isano nayo, abenshi bakatiwe burundu, abandi imyaka 30 cyangwa 25 y'igifungo. Iyo ndirimbana nabo umutima wanjye usingiza Imana kurusha ibihe byabanje, nyishimira kuba yarampaye ubwisanzure bwinshi bw'imbere mu mutima. Mu by'ukuri rero numva nishimye cyane kuririmba mu misazo muri gereza, ku buryo byatumye ku ya 16 Mata umwaka 2017 ku munsi mukuru wa Pasika ntegura mu ibanga umunsi mukuru ku baririmbyi banjye bose bari muri iyo misa. Naguriye mu kaduka ko muri gereza ifunguro rya saa sita kuri buri wese. Muri ako gasahani harimo amafiriti, umuceri, ibishyimbo, tuboga duke n'inyama. Byari bihenze ku mugororwa usanzwe yirira ibigori buri mugoroba. Uko gusangira n'abagenzi banjye b'abaririmbyi byabaye ubusabane bwuzuye. Niyemeza kujya mbikora gatatu mu mwaka, kuri Pasika, kuri Asomusiyo no kuri Noheli. Ni igihe ukwemera urukundo rwa kivandimwe n'ibyiringiro biba byafashe intebe. Ni bimwe mu bihe bike numva mbayeho mu bwiyunge busendereye n'amahoro aganje.
Muri korari nubwo harimo abakatiwe ibyaha bya jenoside hamwe n'abacikacumu ba jenoside urebye nta muhutu cyangwa umututsi uko biri kose nkora ku buryo bigenda gutyo turi ibiremwa muntu biri mu gahinda kamwe bidacirana imanza na rimwe kandi dusangiye ibyiringiro kuri njye mbona bigoranye kubaho mu buzima bumeze gutyo hanze ya gereza aho nabaye hose muri sosiyete nyarwanda nta na rimwe nigeze ngira amahoro ameze atyo n'umunezero n'umunezero hamwe n'amahoro kuri njye no ku bandi bavandimwe benshi turirimbana muri korari icy'ingenzi ntabwo ari gereza ahubwo ni ukubona ahantu n'uburyo butubashisha gukomeza kubaho muri ubwo buzima bw'umunezero wuzuye twatangiye nta rwango nta byifuzo bibi dufite gusa ubushake bumwe bwo kwisungana tukaririmbira Imana Igice cya 37 y'Ikizito Mihigo yagiye nyitegira iti ikiringiti ku muvandimwe amahoro kuri roho yanjye mu mwaka wa 2017 guhera mu kwezi kwa gatanu gereza ya Kigali ibarizwa mu murenge wa Mageragere yatangiye kuba nto cyane hinjiragamo buri munsi byibuze abantu ijana mu gihe yari ikiri kubakwa ahashoboraga kuba imfungwa ntihari hagihagije kugira ngo hacumbikire abantu bari bamaze gukabakaba 5,000 hari ibyumba binini bitandatu byagenewe amacumbi bitatu hasi n'ibindi bitatu hejuru yabyo buri kimwe muri cyo cyacumbikiraga byibuze abantu 600 abantu benshi baje nyuma baryamaga mu nzira iri hagati y'ibyumba nijoro mu kuva mu bwiherero nagombaga kugenda nsimbuka abantu basinziriye rimwe na rimwe badafite n'icyo kwirosa ibyo bikambuza amahoro nkumva ndifuza kugira icyo nakora ariko mu buryo bubabaje nari naramaze kuba umukene nyuma y'iyo myaka itatu nari maze muri gereza nta mafaranga nari nkifite yagira ikintu gifatika akora imbere muri gereza amafaranga ntiyemewe ariko abantu bamwe na bamwe barimo nanjye twabashaga kugira udufaranga twakira tukagabana n'umucungagereza kugira ngo tubashe kubaho uko babyifuza imbere muri gereza abagororwa bamwe na bamwe bakoraga udukorwa duto tw'ubucuruzi niba babonye nk'udukarito tubiri tw'amata ku munsi wo gusurwa wo kuwa gatanu bazengurutsaga kamwe hagira ukagura nabo bakabasha kugura umugati cyangwa agasukari nguko uko umunsi umwe nahuye n'umusore wagurishaga ikiringiti yifuzaga 3,000 ni ukuvuga hafi amayero 4 nuko nibuka abantu baryama mu nzira iri hagati y'ibyumba maze ndakigura nkishyira iwanjye umunsi nifuzaga kugitanga narabyutse mu gicuku ntangira kugendagenda aho muri utwo tuyira turi hagati y'ibyumba mpereye inyuma ngana imbere mpageze mbona mu nzira umwana w'umusore wari uryamye hasi adafite ikiringiti yari afite ugereranyije imyaka 20 abandi bagororwa bari iruhande rwe barahaguruka barampagarika duhe icyo kiringiti imbere y'amaso yanjye nari mfite umusore uryamye hasi udafite icyo yorosa maze abari we mpugiraho ndamukangura witwa nde nitwa Aime dore fata iki kiringiti kandi ugicunge neza batakikwiba niko gusubiza ati yego nuko nsubira kuryama ari nako ntekereza ku izina rye Aime icyo gikorwa kimpa ibyishimo by'imbere bikomeye kuva uwo munsi mfata umwanzuro wo gukora udukorwa duto duto two gufasha imbere muri gereza nkibwira ko ari amahirwe mpawe yo kubasha gukunda binyuze mu bikorwa atari mu magambo gusa cyangwa mu marangamutima muri gereza yacu rero uhasanga abantu benshi batajya basurwa n'abavandimwe babo na rimwe kubera batuye kure mu cyaro kandi bakaba nta bushobozi bafite cyangwa se imiryango yabo ikaba itarigeze imenyeshwa ko bafunze kubera batandukanye nabo kera cyangwa se bakaba bamaze igihe kirekire muri gereza hejuru y'imyaka 10 kuzamura hanyuma imiryango ikageraho ikananirwa ntibe ikibasha kuza kubareba cyangwa se nanone kuba bamwe nta n'imiryango bagifite hari kandi nanone abarwayi benshi n'abafite ubumuga abo bose rero nibo ngenera ibikorwa by'urukundo byanjye ngura mu iduka ryo muri gereza amakarito menshi y'isabune isukari n'amata hanyuma nkabitanga nkurikije uburemere bw'ikibazo cya buri wese
muri gereza ya Kigali kimwe mu bintu byanshimishije ni utwo dukorwa duto two gushyigikira abo bantu batagira kivurira. Ivanjiri iravuga iti nutanga ituro ikiganza cyawe cy'ubumoso ntikikamenye icyo ikiburyo cyakoze. Matayo 6 igice cya 6 umurongo wa 3. Kuba nafashe icyemezo cyo kuvuga icyo gikorwa cy'umutima n'utundi dukorwa duto duto tw'urukundo nagerageje gukora muri gereza ni ukugira ngo mbagaragarize ko no mu bukene tubayemo muri iyi si ibanga ry'umunezero rituruka mu dukorwa tw'urukundo duhamya kandi tukavugurura ubumuntu bwacu. Igice cya 38 cy'isomigo yacyise ishuri ry'akataraboneka ry'urukundo rwa kivandimwe. Sinigeze mfata gufungwa kwanjye nk'ikibazo cy'ingenzi cyantera kwiheba, ahubwo nakomeje gufata uyu mubabaro nk'intambwe ya ngombwa mu rugendo rw'ubutumwa bwanjye nk'umuhamya w'amahoro n'ubwiyunge. Amahirwe yo kwiga gukunda no gukorera mu rukundo mu gihe n'ahantu hari abantu babikeneye kurusha mbere. Uko iminsi igenda isimburana muri gereza ya Kigali yubatswe vuba imageragere, urukundo rwanjye ku batagira kivurira ruriyongera. Numva nkomeza guhamagarirwa kwiyegereza abarwayi, abasheshe akanguhe n'abakene nyakujya. Nyuma yo gusurwa kuwa 5 nubwo bwose ubushobozi bwanjye budahagije, ngerageza kugabana nabo agasukari, isabune n'umugati. Nanashimira byimazeyo bagenzi banjye b'abagororwa bamara umunsi wabo wose bakarabya abarwayi babajyana mu bwiherero n'ibindi. Mu by'ukuri abasheshe akanguhe bari hejuru y'imyaka 90 baba batakibasha kujya kwijyana bonyine mu bwiherero. Amenyo yabo ntaba akibasha gukacanga kimwe nkatwe. Bakeneye rwose abantu babitaho. Ku cyumweru nicaye inyuma y'icyuma ncuranga iyo mperekeza korari, nshimira Imana kuba yarampaye amahirwe yo kuba muri iryo shuri ryiza bitangaje ry'urukundo rwa mugenzi wawe. Mu kwezi kwa 11 ubwo bambwiraga ko mugenzi wanjye twareganywe yatorotse gereza ya Nyanza, sinigeze na rimwe mbigirira ishyari. Sinifuza kuzava muri gereza ku mbaraga zanjye, kuko imbere mu mutima wanjye numva Imana yaremeye ko mba aha hantu kubera impamvu. Kuri njye igiteye agahinda si gufungwa. Nzi ko atari njye njyenyine uri muri icyo kibazo, kandi ko ku muntu wese widegembya uba mu gihugu kiyoboreshejwe igitugu adashobora kwizera guhunga ibyo bintu. Icyatera agahinda kikanambabaza ni ukudasobanukirwa igisobanuro cy'uwo mubabaro. Kudakoresha ayo mahirwe yo kuba mu ishuri ry'ubumuntu ryo kwicisha bugufi n'urukundo byaba ari akaga gakomeye. Udufaranga duke nakoresheje ngura agasukari n'isabune mbigiriye bagenzi banjye b'imfungwa, ngura ibitabo bya korari cyangwa se ntegurira iminsi mikuru korari, kuri njye ni ingenzi ku rugero rumwe n'akayabo nakoresheje muri fondasiyo yanjye mu myaka 3 y'ibikorwa. Nagombaga rero kubaho muri ubwo buzima kugira ngo nuzuze ubutumwa bwanjye. Igice cya 39 cy'isomigo yagihaye umutwe ugira uti Inuma. Imwe mu ndirimbo zanjye zikunzwe cyane mu gihugu ni Inuma. Muri iyo ndirimbo nanditse mu mwaka w'2010 ikaba ikoze mu mudiho wa Kinyarwanda, ntangamo ubutumwa bw'amahoro n'ubwiyunge bwo gukoresha inzira z'amahoro, kubabarira n'urukundo rwa mugenzi wawe mbivomye mu ivanjiri. Mbere y'uko mfungwa nari naragiye mu mubano ukomeye hamwe n'Inuma iwanjye Kibagabaga, kamwe mu duce dutuje muri Kigali. Nari mfite inuma 6. Zimwe nari narazihawe nk'impano n'abagororwa baririma mu gace ka Bugesera ku ya 27 Kamena mu mwaka w'2012 igihe nahakoreraga igitaramo cy'ubuhamya. Izindi nari narazihawe n'inshuti, ariko iminsi mike mbere y'uko mfungwa habaye ikintu cyambabaje bikomeye. Inuma zanjye zarishwe zitwarwa imwe imwe n'igisiga cyazitegererezaga kiri mu giti kinini hafi y'aho nari ntuye. Mu gitondo ubwo nasohoraga inuma mu kazu kazo ngo zitembere mu busitani, icyo kinyoni cy'ikigome cyari gitegereje ko nsubira mu nzu ngo kizikubite. Cyarazishe zose ntihagira n'imwe kinsigira.
icyo kintu urebye gishobora kuba cyaruhanuzi ariko sinahise mbisobanukirwa cyaramuhamuye urebye nyuma y'impfuzi numa zanjye naje kuzana imbwa nziza yari ishonje yagumaga ku muryango w'irembo umunsi wose itegereje ko ntaha nimugoroba iyo natahaga mfite akanyama ko kuyigaburira mu modoka yanjye imbwa yakoraga ibimenyetso ikamokera inyuma y'ibirahuri by'imodoka yanjye rimwe na rimwe ntinarye ibyo nayiguriye ni nkaho yari ifite ubutumwa yashakaga kumpa ntabashaga kumva ubwo polisi y'u Rwanda yamfataga imbwa yagumye mu rugo yonyine hanyuma muri ya minsi nari mfungiye hatazwi na polisi abanyamakuru bamwe bagiye iwanjye baje kuhasanga imbwa ishonje inyuma y'igipangu mu buryo bubabaje sinigeze nongera kumenya amakuru yayo ubwo nageraga muri gereza abagororwa bakomeje kujya bansaba kubakorera igitaramo hanyuma nkabaririmbira inuma iyo ndirimbo ihimbaza amahoro iyo ndirimbo ihimbaza amahoro mu minsi ya mbere nirinze kugira ikintu na kimwe ntegura kuko amaso n'amatwi yose y'ubutegetsi byari bitunze wanjye kandi icyo nari bukore cyose cyashoboraga guhabwa busobanuro butari bwo nanone kandi mu mezi ya mbere muri gereza nta kindi nifuzaga usibye kuruhuka nyuma y'amezi make nibwo natangiye kujya mperekeza korali nkoresheje icyuma cyanjye cya muzika mu gihe cya misa yo ku cyumweru ubwo inuma ya mbere yazaga ku cyumweru tariki ya 11 Mutarama mwaka w'2015 hashize amezi 9 ngeze muri gereza wari umunsi wa batisimu ya Yesu maze gusohoka mu misa ntangazwa no kubona inyoni mu idirishya ry'icyumba cyanjye yari inuma sinashoboraga kwihanganira gutekereza ku ivanjiri y'uwo munsi koko rero mu gice cya gatatu cy'ivanjiri ya Matayo batisimu ya Yesu yaranzwe n'ikimenyetso cy'inuma hamwe n'ijwi ryaturutse mu ijuru dore umugaragu wanjye nshyigikiye intore yanjye inyizihira namushyizeho umwuka wanjye abagororwa bari benshi hafi y'idirishya ryanjye bakomera iyo numa bakomera amashyi iyo numa yari ituje ngerageje gufungura idirishya kugira ngo yinjire iwanjye yigirayo ijya kutwuma tw'umuryango nuko ndayireka nyiha amahoro mu gihe kigera hafi ku minota 20 abagororwa benshi bari iruhande rw'icumbi ryanjye bakomera amashyi inuma bamwe bakavuga basetsa bati inuma yaje gusura umuvandimwe wayo kuva uwo munsi abagororwa bose bampimba akandi kazina inuma ako kazina naragakunze cyane iyo natekerezaga ku gisobanuro cyayo mu buryo bw'umwuka nk'uko biri mu ndirimbo yanjye no mu ivanjiri iyo bampamagaraga inuma nikirizanyaga umunezero ibyo byabyukije muri njye isengesho rya mutagatifu Francisco w'Assisi nyagasani ngira umugabuzi w'amahoro yawe ahari urwango mpashyire urukundo ahari ubushyamirane mpashyire kubabarira ahari amacakubiri mpashyire ubumwe ahari ukuyoba mpashyire ukuri ahari ukujijinganya mpashyire ukwemera ahari ukwiheba mpashyire ukwizera ahari icuraburindi mpashyire urumuri ahari agahinda mpashyire ibyishimo nyagasani aho gushaka guhozwa njye mpoza abandi aho gushaka kumvwa njye numva abandi aho kwikundisha njye nkunda abandi kuko utanga ari uhabwa uwiyibagirwa ari we uronka ubabarira ni we ubabarirwa uhara amagara ye niwe uzukira ubugingo bw'iteka amen ukuza kw'inuma ya kabiri ku itariki ya 25 kuboza mwaka w'2017 muri gereza ya Mageragere naririmbishije misa ya Noheli twari twateguye neza abaririmbyi b'abagororwa bagera hafi mu 100 bari banejejwe no kuririmbana nanjye indirimbo nziza za Noheli nyuma yo guhazwa mfata ijambo kugira ngo dutange ibihembo ku baririmbyi bitabiriye kurusha abandi imyitozo mu mwaka wose twari turangije hamwe n'igihembo cy'umuririmbyi wa korali wahize abandi buri wese yabonye ishapure bibiliya n'igitabo cy'indirimbo by'umwihariko umuririmbyi wa korali wahize abandi w'umwaka akabona umudari wa Yesu na Bikira Mariya hamwe n'amafaranga 50,000 hafi amayero 100 ajya kuri konti ya sosiyare iba muri serivisi z'abagororwa yo muri gereza bityo akaba ashobora kugura mu iduka ryo muri gereza ibintu bimwe na bimwe yakenera nk'isabune umuti woza amenyo fanta inyama n'ibindi nyuma ya misa kwari kwiyakira ku baririmbyi
muri iyo gahunda ngufiya abaririmbyi baranyinginga ngo mbaririmbire inuma indirimbo yanjye ikunzwe cyane mu gihugu biza kurangira nemeye mu gihe naririmbaga iyo ndirimbo iri mu mudiho wa gakondo uruvunga nzoka rw'abagororwa basunika umuryango waho twiyakiriraga abasore bari bashinzwe gahunda muri icyo cyumba birabarenga icyumba kiruzura buri wese aririmbana nanjye mu mutima wanjye numva ndatunguwe ndacanganyikirwa ndahangayika mbega mbura icyo mfata n'icyo ndeka ku ruhande rumwe nari nejejwe no kubasha guha ibyishimo bagenzi banjye muri ubwo buzima bugoranye ku rundi ruhande nari ndimo nibaza icyo umuyobozi wa gereza azabivugaho namenya ko ikintu nk'icyo cyabaye atarabimenyeshejwe hanyuma mpitamo kubigira bigufi ndirimba ibitero bitatu hanyuma mpita ncaho abantu barijujuta hanyuma kwiyakira birangiriraho kuri njye ntibyari bigishoboka kuguma muri icyo cyumba aho umubare w'abantu wari utangiye kubabuza guhumeka harimo n'ikibazo cy'umutekano kuko buri wese yifuzaga kunyegera bukeye bwaho ku ya 26 Ukuboza mu gihe nta kindi abagororwa bavugaga usibye njye n'indirimbo yanjye inuma ya nyayo yinjira muri gereza igwa mu biganza by'umusore w'imfungwa uwo musore w'imfungwa arindira umutekano iyo numa hanyuma we na mugenzi we bafata umwanzuro wo kwibakira icyarire mbashishikariza kuyitaho ku bagororwa benshi nari nahindutse umuhanuzi kuri bo iyo nyoni ngo yaje kubera ko nari naraye nyihamagaye ku munsi wabanje mu ndirimbo yanjye ku bandi ngo byari ikimenyetso kimenyesha ifungurwa ryanjye rya vuba kuri njye byari gusa ikimenyetso cya Roho Mutagatifu kitwibutsa ko no mu bihe by'umwijima wa kabutindi Imana iba iri kumwe natwe kandi ko dushobora kubona amahoro iyo nibutse ko mbere yuko mfungwa nari mfite inuma esheshatu wanjye kandi ko iminsi mike mbere yuko nshimutwa na polisi y'u Rwanda inuma zanjye zishwe nabi zigatwarwa n'igisiga nibwiye ko ukuza kw'iyo numa nshya muri gereza ari uburyo butangaje bw'ikimenyetso cy'amizero akomeye kuko amahoro ntari ngifite mu gihugu aho inzego z'igihugu z'umutekano zica zikarigisa abaturage ayo mahoro narashyize ndayabona aha muri gereza aho batekereza ko banshyinguye amagambo agize indirimbo inuma igitero cya mbere kiravuga ngo inuma y'urukundo n'amahoro mu bantu inuma yo gusaba imbabazi no kuzitanga inuma y'ubushake bwo kwiyunga iyo numa niyo nziza niyo dukeneye inuma y'umutuzo n'ubutabera inuma y'ubuhanga n'ubushishozi inuma y'umurava mu murimo udutunze iyo numa niyo nziza niyo dukeneye wanuma we ngwino twibanire wanuma we ngwino mu kirere cy'u Rwanda wanuma we ngwino duhamye ukwemera wanuma we ngwino uduherekeze igitero cya kabiri kikavuga ngo ibaba ryayo rya mbere risa n'amaraso ibaba ryayo rya kabiri ni nk'amazi umutwe wayo usa nk'umukororombya iyo numa niyo nziza niyo twe twimitse iguruka iririmba ubudahemuka iguruka ibyina kubaho no kubana intero yayo niyo butagoma iyo numa niyo nziza niyo twe twimitse wanuma we ngwino twibanire wanuma we ngwino mu kirere cy'u Rwanda wanuma we ngwino duhamye ukwemera wanuma we ngwino uduherekeze mu gitero cya gatatu mu nzira y'urukundo igana Imana mu nema y'umutuzo igana amahoro mu ngabire yo kwicisha bugufi by'ingenzi iyo numa niho ikunda gukora icyarire yisasira imigenzo y'ubudatenguha ikiyorosa isengesho ry'ibisingizo igoboka abahanzi batakigira inganzo iyo numa niyo nziza niyo dukeneye wanuma we ngwino twibanire wanuma we ngwino mu kirere cy'u Rwanda wanuma we ngwino duhamye ukwemera wanuma we ngwino uduherekeze igitero cya kane hariho abayikunda batazi ko ariyo bamara kuyitahura bakemera bagasingiza Imana umutware wa roho iyo numa niyo nziza niyo twe twimitse bavuga indimi zose mu bihugu ibihumbi batanga ubuhamya bashize amanga bavugisha ukuri kutagira ikizinga iyo numa niyo nziza niyo twe twimitse wanuma we ngwino
wanuma ngwino twibanire wanuma we ngwino mu kirere cy'u Rwanda wanuma we ngwino duhamye ukwemera wanuma we ngwino uduherekeze igitero cya gatanu hahirwa umuntu urota kumera nk'inuma akifuza kuguruka atanga amahoro hahirwa umuntu utuye mu cyari cy'urukundo iyo numa niyo nziza niyo dukeneye nge nzaririmba iteka imbabazi mu bantu nge nzaririmba iteka impuhwe ziyaduhanze yarangiza ikamanuka ikaza kudupfira iyo numa niyo nziza niyo nge nimitse wanuma we ngwino twibanire wanuma we ngwino mu kirere cy'u Rwanda wanuma we ngwino duhamye ukwemera wanuma we ngwino uduherekeze igice cya 40 kizitomeye bwagihaye umutwe ugira uti iyica rubozo rihabwa umugisha n'ubuyobozi muri gereza ya Kigali nk'uko muri gereza nkuru ya Kigali izwi ku izina rya 1930 yahoze mu murwa mukuru wa Kigali ikayoborwa na Bwana John Mukono muri gereza nshya nayo ibikorwa by'icarubozo mu marangamutima no ku mubiri byarakomeje ariko guhera mu kwezi kwa gatandatu mu mwaka w'2017 muri gereza nshya ya Kigali iri Mageragere ibintu byahinduye isura byonyine abacungagereza bananiwe kugenzura ibintu byinjira muri gereza ariko byongeyeho bagira uruhare mu gufasha abagororwa kwinjiza telefoni muri gereza byeri itabi n'ibindi bagahabwa udufaranga duke aho rero niho umuyobozi wa gereza Mateka Gapfizi Vensa yafashe umwanzuro wo gukoresha ku mugaragaro ibikorwa by'icarubozo kugira ngo bakange abagororwa ku bagororwa bakororwagwa imbere muri gereza uwo muyobozi yabakubitiraga mu ruhame akabasukaho izo nzoga mbere yo kubasaba kuzenguruka gereza bikoreye amajerekani yabo baririmba ngo sinzabisubira bibaho abandi bagororwa bagaseka mu kubona ibyo ariko njye nkabona biteye isoni nyuma y'uko kwiyerekana guteye isoni bagombaga kujya muri kasho bakagumamo byibuze mu gihe cy'amezi abiri iyo bagufatanaga telefoni igendanwa imbere muri gereza bakwimuriraga mu yindi gereza iri kure cyane y'umuryango wawe kasho ya kabiri ku itariki ya 7 nzeri mwaka w'2017 ampamagara mu biro bye kandi ansaba kuza nitwaje ibintu byanjye byose ambwira ko agiye kunyemurira mu yindi gereza niba ntamuhaye telefoni mfite kandi koko nari mfite telefoni nziza cyane yari ifite ibyangombwa biyigira nka kamudasobwa gato ariko nari nzi neza ko atabizi kuko nta muntu n'umwe nigeze nyereka iyihe telefoni bwana muyobozi ntiyashaka kumpa ibisobanuro bihagije ahubwo agerageza kuntera ubwoba ambwira ko anyoherereza rubavu kugira ngo mubwire byose ariko yaribeshyaga kuko kubera gutotezwa guterwa ubwoba no gukorerwa iyicarubozo bikozwe n'ubutegetsi nari maze kuba nk'ukingiye kuri iryo terabwoba ryabo amaze kubona ko ntacyo ari bunkureho amaze gutegereza hafi amasaha 9 mfite imizigo yanjye yose mu biro bye birangira afashe icyemezo cyo kungumisha muri gereza ye ariko maze kurenga umuryango winjira ategeka ko banshyira muri kasho mu gihe cy'iminsi ibiri kandi nyamara nta kimenyetso na kimwe afite y'ibyo andega nibaza impamvu anshyize muri kasho mu gihe cy'amasaha 48 abagororwa b'inshuti ye baje kumbwira nyuma ko yafashe icyemezo cyo kumbyinisha muzunga kugira ngo yereke abantu bose ko ntawe atinya ko ashobora guhana abagororwa bose harimo n'ab'ibyamamare iyo mico yaransekeje kandi icyo kintu cyo kunkoresha mu nyungu z'akazi ke kintera umujinya cyane ariko muri kasho naje kumenyana n'abasore babiri b'abana beza umwe yarafunzwe azira gusa ko bamugemuriye ibiryo byinshi undi imodoka yagombaga kumujyana ku rukiko hamwe n'abandi yari yamusize kuko yabanje kujya kwivuza iyo nasesenguraga ibibazo by'abantu bafungwa bwa kabiri muri iyo kasho byarambabazaga kandi nkasanga nta bisobanuro bifite ni gute abayobozi ba gereza badakora akazi kabo ko kubuza ibintu bitemewe kwinjira muri gereza barangiza bagakora ibikorwa by'icarubozo ry'amarangamutima n'umubiri muri gereza zo mu Rwanda reka tuvuge gusa amazina azwi nka Bwana Sylvain Sibomana umunyamuryango wa FDU Inkingi ishyaka rya Victoire Ingabire
mugenzi wanjye w'umunyamakuru twarigewe hamwe Cassien Ntamuhanga n'abandi benshi. Rero nubwo imiryango iharanira uburenganzira bwa muntu nka Human Rights Watch, Amnesty International cyangwa Avocat Sans Frontières idafite abayihagarariye mu Rwanda bakaba badashobora kwinjira na rimwe mu magereza, ubutegetsi ntibubakunda abashyitsi tubona gusa kandi babeshya ko bahangayikishijwe n'uburenganzira bwa muntu. Ni komisiyo y'igihugu ishinzwe uburenganzira bwa muntu igerageza guhisha iryo honyora ryose ikarengera leta hamwe na CICR iyo yibanda mu kureba gusa niba musurwa buri wa gatanu, niba mufite aho muryama cyangwa niba mubona ifunguro nk'abandi bose. Mu kwakira mwaka 2017 itsinda ry'impuguke z'umuryango w'abibumbye ryagombaga kwiga ku bibazo by'icarubozo ryaje mu Rwanda. Abari bagize iryo tsinda byaje kurangira basubiyeyo batabashije gukora akazi kabo kuko babujijwe gukorera mu bwisanzure, nk'urugero ngo baba barabujijwe kwinjira muri gereza yacu. Igice cya 41 cy'itsomigo yajyanye itegire iti amatora y'umukuru w'igihugu y'umwaka w'2017 itora risebeje kandi ridafite umumaro. Kugeza mu mwaka wa 2015 itegeko nshinga ry'u Rwanda ntiryemereraga Perezida Kagame wari ku butegetsi kuva mu mwaka w'2000 kandi akaba ariwe muntu wari ukomeye mu gihugu kuva Jenoside yo mu mwaka w'1994 yarangira kwiyamamariza manda ya gatatu. Ariko mu mwaka w'2015 itegeko nshinga ryarahinduwe ngo bisabwe n'abaturage. Sinkeneye indi manda, ibyo nkeneye ni ibyo mwe mukeneye, ari byo gukomeza amajyambere. Umuntu ushaka manda ya gatatu abashaka ni ya kane, ya gatanu bigakomeza gutyo. Manda zanjye ebyiri zaba zarabaye impfa gusa niba ku mpera zayo nta muntu wo kunsimbura uhari. Nguko uko Perezida Kagame yabitangaje mu kwezi kwa cumi umwaka w'2010 mu kinyamakuru AFP. Ku ya 27 z'ukwa kabiri umwaka w'2013 mu kiganiro n'abanyamakuru yongeye gushimangira ayo magambo agira ati sindi umuntu ukeneye manda ya gatatu, mundebe simbikeneye, sinkora akazi kanjye kugira ngo mpembwe cyangwa ngo bibe ari ibintu mfitemo inyungu. Ibyo akaba yarabitangarije ikinyamakuru Reuters. Ariko guhera mu kwezi kwa gatanu mwaka w'2015 ishyaka riri ku butegetsi FPR ryateguye rinayobora ikinamico ridasanzwe mu Rwanda. Abarenga miliyoni 2 mu Banyarwanda begerewe n'inzego z'ibanze kugira ngo basinye ubusabe bwo gusaba inteko ishinga amategeko guhindura itegeko nshinga, cyane cyane mu ngingo y'101 ivuga ku mubare wa manda wa perezida, ku mubare wa manda za perezida. Icengeza amatwara ryari rifite imbaraga cyane kandi riri hose ku buryo natwe abagororwa kandi tutanafite uburenganzira bwo gutora twashishikarijwe kohereza amabaruwa asaba inteko ishinga amategeko kwemera guhindura itegeko nshinga. Muri gereza nkuru ya Kigali aho mfungiye ubu twoherereje umukuru wa Sena amabaruwa agera hafi ku 1000. Muyange nibanze mu gice kinini mu gusobanura ko imyaka amaze muri gereza ihagije kandi ko byaba byiza ndekuwe nkabasha nanjye gutora. Ariko kandi nanavuga ko umutware akwiye gukomeza kuyobora. Ariko urebye navuze ibyo kugira ngo nse nkugaragara nk'umuntu udapinga cyangwa ngo ahakane, ariko mu byukuri uwo mukino ntiwanejeje namba. Abagororwa batigeze bagira icyo bandika bafashwe nka haduye mbere y'uko boherezwa gufungirwa mu magereza ari kure y'imiryango yabo. Uwo mukino waje kugaragaza ubuswa ubwo bamwe mu baturage bari batangiye kugaragaza kudasobanukirwa impamvu bandika. Umunsi wo kugeza ubwo busabe ku cyicaro cy'inteko, umutegarugori wari waturutse muri kamwe mu turere two mu ntara y'Iburasirazuba yemereye imbere y'abanyamakuru ko atazi neza impamvu yaje aho n'ibyo yasinyiye, ariko ko yakoze ibyo yari yasabwe n'umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge yatuyemo.
mu mpera z'umwaka wa 2015 habaye kamarampaka yo gutora yego cyangwa oya kuri iryo tegeko nshinga rishya. Hanyuma mu buryo budatunguranye yego iza gutsinda ku majwi 98.13%, ngo abanyarwanda 10 bonyine baba aribo bagaragaje kudashyigikira iryo hindurwa ry'itegeko nshinga, abandi baturage b'abanyarwanda bagera kuri 1.1% ngo baba barifashe. Ingingo y'ijana na rimwe y'itegeko nshinga yarahinduwe ku buryo manda za perezida zavuye ku myaka itanu zishyirwa ku myaka zavuye ku myaka irindwi zishyirwa ku myaka itanu ishobora kongerwa inshuro imwe. Ariko ingingo y'ijana na 72 y'itegeko nshinga rishya ryemera ko iryo tegeko nshinga ritangira riha perezida uriho ubu gukora indi manda y'inzibacyuho y'imyaka irindwi. Mu by'ukuri ibyahinduwe bidodeye neza cyane kuri Paul Kagame kugira ngo abashe gukora manda ya gatatu niba byifuza, kandi akaba yakwiyamamariza izindi manda ebyiri z'imyaka itanu imwe imwe. Mu yandi magambo, ashobora kuguma ku butegetsi kugeza mu mwaka w'2034. Muri gereza nakurikiranye ibyo bintu byose kugeza birangiye. Ku ya mbere Mutarama mwaka w'2016, mu ijambo rye ritangiza umwaka, Perezida Kagame wari warakomeje kurahira ko adakeneye manda ya gatatu, yavuze ko atakwanga ubusabe bw'abaturage. Umukino ubwo uburarangiye, hari hasigaye gutegura undi mukino w'amatora yarateganyijwe mu mwaka w'2017. Byari rwose umukino uhonyora demokarasi, kuko mu bigaragara nta mashyaka atavuga rumwe na leta aba mu Rwanda. Amashyaka amwe n'amwe atinyuka kunenga leta aba hanze y'igihugu, andi akaba ataremerwa n'ikigo cy'igihugu gishinzwe imiyoborere myiza. Mu kwezi kwa 11 mwaka w'2016 no mu kwa mbere mwaka w'2017, Padiri Thomas Nahimana wahungiye mu Bufaransa kuva mu mwaka wa 2005 akaza kuba umuntu unenga bikomeye Paul Kagame, yagerageje kwinjira mu gihugu ngo yiyamamaze mu matora ahanganye na Perezida Kagame, ariko biranga. Yashinze ishyaka rya politiki ryitwa Ishema. Yabanje guhagarikirwa ku kibuga cy'indege cya Nairobi na Bruxelles, hanyuma Padiri Nahimana aza guhishura ko hari amakuru yakuye ku bakozi bakuru bo kuri ibyo bibuga hamwe n'abakozi bo mu ndege bavuze ko ikigo gishinzwe abinjira n'abasohoka mu Rwanda cyasabye ko abuzwa kwinjira mu ndege. Byaje kurangira atabashije kwinjira mu gihugu, aza gushyiraho guverinoma itavuga rumwe na leta ikorera mu buhungiro. Mu kwezi kwa gatanu umwaka w'2017, umukandida kazi yaje kuntera amatsiko by'umwihariko. Diane Rwigara, umukobwa tujya kuba mu kigero cy'imyaka imwe, yaje kwamagana iyicwa rya se Assinapol Rwigara, wari umucuruzi uzwi cyane muri Kigali kandi akaba yarateye inkunga FPR. Akaba yaratabarutse ku ya kane Gashyantare umwaka w'2015 mu mpanuka y'imodoka yabaye ku manywa y'ihangu igatera urujijo. Umukobwa we Diane no kuri njye wakurikiraniraga hafi ibyo bintu mu binyamakuru ubwo bwicanyi bwateguwe n'ubutegetsi bwa FPR yari ifitanye ibibazo na se. Nubwo bwose umuryango we wiyambaje Perezida Kagame, nta perereza ryigeze rikorwa n'abayobozi b'u Rwanda kuri iryo yicwa rya Rwigara. Ubwo Diane Rwigara yatangazaga ko agiye kwiyamamaza, byaratunguranye cyane mu Rwanda. Kuri njye numvaga akababaro ke kandi nashyigikiye cyane icyo gikorwa cye. Yanyibutsaga interuro y'indirimbo yanjye Ijoro riba ruwariraye, imwe mu bihangano byanjye nateguriye umuhango wo kwibuka Jenoside. Tuzaba imbuto z'umugisha zashibutse ku giti cy'umuruho. Mu gihe hatangazwaga kwiyamamaza kwe no mu byo yatangaje nyuma yaho, Diane yamaganye ibintu byinshi by'akarengane gakorwa n'ubutegetsi bw'igitugu birimo ubwicanyi, kurigisa amafaranga yakwa abantu ku ngufu wagenewe ishyaka riri ku butegetsi, kubura ukwishyura ukizana n'ibindi. Uwo mukobwa yarabyinubiye bikomeye maze nanjye nemeranywa nawe kuri byose. Muri gereza nkoresheje telefoni yanjye y'ibanga kuko zitemewe, naramwandikiraga kenshi kuri Facebook nkoresheje irindi zina kugira ngo mutere imbaraga kandi namushimire. Komisiyo y'Igihugu ishinzwe amatora mu buryo bubabaje yaje kuvana uwo mukandida w'akataraboneka ku rutonde rw'abemerewe kwiyamamaza mu matora hamwe na nyir'ububasha bwose Kagame. Ubwo abanyamakuru babazaga Diane niba atariyamamaje ku mwanya wa perezida mu rwego rwo kwihorera, yabashubije agira ati: Imana yonyine niyo yakwihorera.
kuri icyo kibazo cyakora ari njye nari gusubiza mu bundi buryo kuko kuri njye Imana ari ikinyuranyo cyo kwihorera ni ukuvuga imbabazi zitagira umupaka kubisha ababyeyi bacu mbifuriza ikintu kimwe kwezwa kwa roho zabo nkanifuza bikomeye mu bushake bugurumana bwo kwinjira ko bakwinjira mu bwiyunge urugero rwa mutagatifu Paulo intumwa rutwereka byuzuye ko Imana ishaka kubona abicanyi bahinduka maze bakinjira byuzuye mu butumwa bwayo bw'urukundo guhera mu kwezi kwa munani mwaka w'2017 no kuvuga iminsi mike nyuma y'itorwa ry'umwami Kagame nk'uko abyitwa n'uwigeze kuba minisitiri w'intebe bwana Faustin Twagiramungu nyuma yuko abonye ko yatsinze ku majwi 99%. Diane Rwigara murumuna we na mama we barafashwe barafungwa baregwa ibyaha byibasira leta kwigomeka ku butegetsi nk'uko byari bimeze muri dosiye yanjye ibimenyetso byari ibiganiro bagize byakuwe kuri telefoni zabo Diane Rwigara by'umwihariko yarezwe gukoresha inyandiko mpimbano naho mama we akaregwa gukoresha amagambo y'urwango n'amacakubiri kuri njye ayo matora ntiyakagombye kuba yarabayeho kuko nta kintu cyiza yazaniye abanyarwanda ibira mambo nta ndangagaciro n'imwe ya demokarasi afite ahubwo ni ikinamico ribi ryo gushyigikira ubutegetsi bw'igitugu bugenda burushaho guhonyora uburenganzira bw'abanyarwanda bugasubiza igihugu inyuma mu nzira ya demokarasi mu gihe cy'amatora amashyaka ane yemewe mu Rwanda yashyigikiye Paul Kagame nk'umukandida wayo mbere y'uko FPR akomokamo imwemeza nk'umukandida ayo mashyaka ya politiki azwi ku izina ry'amashyaka yo mu kirere akorera mu kwaha kwa FPR niyo yonyine kuva jenoside yaba afite umwanya muri guverinoma no mu nteko ishinga amategeko aho FPR inkotanyi yiganje kandi kagira ububasha butagira gitangira muri gereza iyo twaganiraga ku matora abahoze ari abasirikare bafungiye ibyaha bitandukanye byinshi muri byo harimo ubujura bwitwaje intwaro bambwiye uburyo guverinoma yajyaga ibohereza kudurumbanya amashyaka atavuga rumwe nabo mu mwaka w'2003 ntanze nk'urugero uwahoze ari umusirikare yambwiye ukuntu bagiye ahantu mu kabaraho bwana Faustin Twagiramungu agomba gukorera inama hanyuma bagatezayo imirwano bamaze kubikora ibyo bikorwa byitiriwe abayoboke ba Twagiramungu nanone kandi umwe mu bahoze mu gipolisi yambwiye uburyo bagenzi be benshi boherezwaga muri za biro z'amatora mu gihe cy'amatora y'abadepite yo mu mwaka w'2013 hanyuma bakaba baragombaga kureba niba abantu batoye neza gutora neza birumvikana byavugaga gutora FPR iyo hari uwasohokaga avuga ko yatoye irindi shyaka rya politiki yarakubitwaga kandi ijwi rye rikagirwa imfabusa kuko bahitaga bamutorera yambwiye ko we ubwe yatoreye abantu bagera hafi kuri 700 abayobozi b'uturere babaga batoye nabi babonaga buri gihe ingaruka amatora arangiye igice cya 42 Kizito Mihigo yagiranye tugira iti inzirakarengane zahindutse abicanyi hanyuma abicanyi bihindura inzirakarengane ifungwa ryanjye kimwe n'irya Diane Rwigara ryanyeretse ikintu giteye urujijo mu mikorere y'ubutegetsi bwa FPR iyo uwacitse ku icumu cyangwa se uwarokotse ubundi bwicanyi atinyutse kwamagana urugomo rwa Kagame n'ubutegetsi bwe uwacitse ku icumu agaragara nk'umwicanyi hanyuma ubutegetsi bwo bukagaragara nk'uburengana kuri njye ni ikintu gishya kandi giteye urujijo kubindeba isohoka ry'indirimbo igisobanuro cy'urupfu kwari ukwamagana akarengane abahutu babayemo kuva mu myaka 20 ishize hamwe n'abandi bacitse ku icumu rya FPR badashobora kwibuka ubuzima bw'ababo bishwe n'ubutegetsi buriho ubu igikorwa cyonyine cyo kwamagana ako karengane byangize umwicanyi mu maso ya Kagame we n'ubutegetsi bwe bakina umukino wo kwigira inzirakarengane hanyuma bagakora ibyo bashoboye ngo bambonere ibyaha bituma bandega mu buryo bwemewe n'amategeko nanone ubwo Diane n'umuryango we bamaganaga ubwicanyi bukorwa n'ubutegetsi bwa FPR harimo ubwakorewe umubyeyi wabo Asina Paul Rwigara wishwe mu mwaka w'2015 FPR yabafashe nk'abanzi bashya ushaka kwiyamamaza kwa Diane mu matora y'umukuru w'igihugu yo mu mwaka w'2017 byabaye amahirwe akomeye ku butegetsi bwa FPR yo kubahimbira ibyaha no kugira abicanyi uwo muryango warenganaga
icyaha nticyabaye iyicwa ry'umubyeyi wa Diane, icyaha cyabaye kuba baratinyutse gutaka no kwamagana ubwo bwicanyi. Mu kuvuga iyo myitwarire ya kinyamaswa ya FPR, nta cyambuza gutekereza kuri André Kagwa Rwisereka wacitse ku icumu, akaba yari umunyapolitiki utaravugaga rumwe n'ubutegetsi waje kwicwa mu mwaka w'ibihumbi bibiri na cumi. Patrick Karegeya wahoze ari umusangirangendo wa Paul Kagame akaza kuba umwe mu batavuga rumwe nawe mu rwego rwa politiki, bikarangira yiciwe muri Afurika y'Epfo mu ijoro ryo ku ya 31 Ukuboza umwaka w'ibihumbi bibiri na cumi na gatatu rishyira ku wa mbere Mutara umwaka w'ibihumbi bibiri na cumi na kane. Kimwe n'izindi ngero zisa nk'izo z'Abanyarwanda baburiwe irengero bishwe cyangwa bagafungwa n'ubutegetsi bwa FPR kuko bagaragaje ibitekerezo bitandukanye n'iby'ubutegetsi. Igice cya 43 Kizito Mihigo yagihaye itegeko riti Kibeho, ahantu habereye cyane ubwiyunge. Kibeho, ako gace ko mu majyepfo y'u Rwanda kakiriye Bikira Mariya wahabonekeye mu gihe cy'imyaka 9 kuva mu mwaka w'igihumbi kimwe magana cyenda mirongo inani na rimwe kugeza mu mwaka w'igihumbi kimwe magana cyenda mirongo inani n'icyenda, abakobwa b'abanyarwandakazi batatu, hanyuma nyina wa Jambo akaza kubahanurira ibyago byari byugarije u Rwanda mu myaka yari bukurikireho. Ako gace uyu munsi kahindutse ahantu hatembererwa na ba mukerarugendo mu by'iyobokamana mu buryo busa na Lourdes, Borang cyangwa se Fatima. Birumvikana ko guverinoma y'u Rwanda itafunze amaso kuri ayo mahirwe y'ubukerarugendo ashobora kuzanira igihugu amamiliyoni y'amadolari cyangwa amayero. Ikigo cy'igihugu gishinzwe iterambere RDB cyita cyane kuri ako gace gatanga icyizere mu rwego rw'ubukungu, kigashishikarije abashoramari kuhubaka amahoteli, amaresitora n'ibindi bikorwa by'ubucuruzi, bakaba bakora imihanda iganayo ifasha ba mukerarugendo n'ibindi. Ibyo leta yizeza aho hantu habaye ahambere muri Afurika mu kugira amabonekerwa ya Bikira Mariya yemewe ni byinshi kugira ngo harusheho kwamamara mu bukerarugendo no mu kuzamura ubukungu. Ariko njye ibyo si byo binshishikaje. Niba ako gace mvukamo karabaye isibaniro ry'ubwicanyi bw'impande zombi, aho abaheza ngo nibo Abahutu batsembye Abatutsi harimo na data mu gihe cya Jenoside mu mwaka w'igihumbi kimwe magana cyenda mirongo icyenda na kane, hanyuma igisirikare cya FPR Inkotanyi nacyo kikaza kurimbura impunzi z'Abahutu mu mwaka w'igihumbi kimwe magana cyenda mirongo icyenda na gatandatu, nsanga ako gace ari ahantu habereye byuzuye kandi hari inyigisho z'amateka byafasha u Rwanda rw'uyu munsi n'urw'ejo ariko n'isi yose kugera ku bwiyunge busendereye kandi bwuzuye. Intambwe y'ingenzi kandi ya ngombwa kugira ngo tubashe kubaho mu mahoro. Niba amahoro mu isi ari bwo butumwa bukomeye bwatanzwe na nyina wa Jambo i Kibeho, uyu munsi ni inshingano zacu nk'Abanyarwanda ngo twuzuze ubwo butumwa twihereyeho, ariko tunazirikana ko ubwo butumwa bugenewe isi yose. Nakomeje kugira indoto zo kubaka urwibutso rw'ubwiyunge i Kibeho, urwibutso runini aho abapfuye bose bazajya bazirikanwa, aho buri munyarwanda azaba afite uburenganzira n'ubwisanzure bwo kuririra abe, aho abacitse ku icumu ry'ubwicanyi bw'abanyarwanda bazicarana hamwe bagahozanya bakazirikana ubutumwa bwa Bikira Mariya uhoza abababaye kandi akabunga, tugakomeza urugendo rutuganisha ku bwiyunge bwa muntu bwuzuye, hanyuma tukizera kandi tukabona amahoro yuzuye. Niba amarangamutima ya benshi mu bo dusangiye igihugu cyane cyane abari mu butegetsi bwa politiki ya FPR ahungabanywa n'uko tuvuga kwibuka no kwizihiza Abanyarwanda bose bazize akarengane, Abatutsi, Abahutu, Abatwa bishwe mu bihe bitandukanye by'amateka y'igihugu cyacu, njye ntibimpungabanya na gato ko data wiciwe Kibeho mu gihe cya Jenoside yo mu mwaka w'igihumbi kimwe magana cyenda mirongo icyenda na kane yashyingurwa hamwe cyangwa rimwe n'Abahutu bishwe nyuma ye. Abapfuye bayobora abazima nk'uko byavuzwe n'umutyazabwenge Auguste Comte. Igice cya 44 Kizito Mihigo yagihaye inyito igira iti inzozi zanjye muri gereza. Inzozi zanjye muri gereza zatangiye guhera mu kwezi kwa mbere umwaka w'ibihumbi bibiri na cumi na karindwi. Bitunguranye cyane nasuwe na komiseri mukuru wa polisi Bwana Emmanuel Gasana. Sinari nzi icyari kimuzanye.
ubwo namusangaga mu biro by'umuyobozi wa gereza yari wenyine ntiyashaka kumpa akaboko cyangwa se ngo ambwire ati mwaramutse niko kumbwira n'ijwi ririmo umujinya ngo icara hariya uranze yego ndakuzi nyakubaho hari ubutumwa waba ufite nagutangira mumbabarira ariko ntabwo mbashije kubumva neza hari abantu waba warabwiye ko wifuza kuganira n'abayobozi bakuru b'igihugu rero niyo mpamvu ndi hano yego ndakeka ko ubwo bamfataga nkafungirwa mu ibanga ntabwo nari ndi mu mwanya wo gusubiza ibibazo uko bikwiye ubwo nabazwaga n'abapolisi cyangwa se abanyepolitiki ubu rero ntekereza ko twaganira neza birushijeho okay tuganire rero umva nyakubaho nsanga ibirego narezwe birimo gukabya naganiye n'umuntu wo mu batavuga rumwe na leta kandi koko nibyo ko nanenze bikomeye ubutegetsi ariko nta kindi nigeze nkora nasabye imbabazi ku magambo mabi navuze ku butegetsi none ndibaza ko nyuma y'imyaka itatu maze muri gereza mwarimo kwiye kumpa amahirwe yo gusubira muri sosiyete nkakomeza ibikorwa byanjye mbese ni iki cyatumye unenga ubutegetsi mu biganiro byawe n'abatavuga rumwe nabwo nakarengane nari naragize mubwira ibibazo byanjye na ngarambe bampora iki n'ibindi nari naracitse intege nyakubaho rero urifuza ko perezida akubabarira yego nyakubaho ariko nkanemererwa gukomeza ibikorwa byanjye kuko nzi ko byashyigikira guverinoma arahaguruka ashyira agakaye ke gato ko kwandikaho mu mufuka aragenda atanansezeyeho nsigara nibaza niba ari perezida wamwohereje kugira ngo anyumve hanyuma imbere mu mutima ndibwira nti ubwo amatora y'umukuru w'igihugu yegereje bashobora kumfungura kugira ngo ishusho ya perezida muri rubanda irusheho kuba nziza ku ruhande rumwe nari mfite ubwoba iyo abo bantu bo muri polisi banyegeraga nari nzi ko nta kintu cyiza bashobora kunkorera batabihawemo itegeko nanaketse ko nari hafi kuzicwa mu minsi ya vuba nyuma yo kubonana na komiseri mukuru wa polisi Emmanuel Gasana natangiye kurota nijoro ukwezi kwa kabiri kwaranzwe n'indoto nyinshi n'inzozi nyinshi mu gihe kuva nafungwa ntari narigeze ndota abagororwa benshi nabo bagiye bambwira ko barose mfungurwa ijoro rimwe narose perezida Kagame yaranyegereye ambaza ibibazo bucece asa nkaho anyongorera mu gutwi kubw'amahirwe make sinabasha kumva ibyo yambwiraga mbere y'uko nkanguka ariko nibuka ko nasabye kongera gusubira mu bikorwa byanjye irindi joro mu nzozi hari ku mugoroba nasohokeye Gisenyi mu majyaruguru areba urengerazuba hafi y'ikiyaga cya Kivu inyeshyamba zitwaje intwaro zari zivuye muri Congo ziteye ndazibona bambuka ikiyaga hanyuma batangira gutatana hirya no hino mu duce dutuwe sinabona umusirikare wa leta n'umwe cyangwa umupolisi hafi aho nuko nibwira ko intambara yubuye mu gihe nari mvuye mu rugo kugira ngo niruke mve mu mujyi mpura n'umukobwa w'umuzungukazi wari wicaye ku nkombe z'ikiyaga mubaza niba nshobora kumufasha ako kanya mba ndakangutse ku munsi wakurikiyeho narimo ngenda mu muhanda w'agace k'abaherwe y'ahantu hamwe i Burayi ndi kumwe n'inshuti zanjye z'abanyarwanda tuza guhura na perezida w'Ubufaransa François Hollande nawe arimo atembera ari kumwe n'itsinda rito ry'abantu nuko barabaza ngo ninde muri twe wize mu Faransa nuko mba nimenyekanishije kuri perezida Hollande mubwira ko nize mu ishuri rya muzika i Paris perezida asa nk'uwishimye kandi yisanzuye akomeza urugendo rwe natwe turakomeza ako kanya mba ndakangutse nyuma y'ibyumweru bike ku ya 23 mata mwaka w'2017 ndota ko narimo mperekeza korari ku cyuma cyanjye ncurangisha nyuma y'indirimbo yo gusaba imbabazi mbere yuko ntangiza indi yo gusingiza Imana itangazo ridasanzwe rihita ritambutswa hagati mu misa rigira riti intambara yatangiye mbona abagororwa benshi basohoka mu misa njye ndyama hasi n'ubitsinda imbere ya ritari ako kanya mba ndakangutse iminsi mike nyuma mbere y'uko amatora y'umukuru w'igihugu ya 2017 yatangira nongera kugira izindi nzozi ziteye urujijo naye ndi kumwe n'abantu bagera mu icumi b'inshuti za hafi na Kagame turi hanze ya Kigali ariko sinabasha kumenya aho hantu dukora uruziga nk'uko abaskuti babikora perezida yari hagati yacu yambaye ipantaro y'ikoboyi n'ikoti ry'uruhu ry'amaboko magufi yari afite umuheto n'imyambi nuko
arasa mu kirere tubona imirambo iturutse ahantu tutazi. Ariko uko umurambo wamanukaga niko na perezida yakomerekaga bikomeye. Nyuma y'impfu eshatu cyangwa enye perezida ajyanwa kwa muganga, ibikomere bye bitangira gukomera ako kanya mba ndakangutse. Ubwa mbere narotaga mfungurwa hari mu ijoro ryo ku ya 17 rishyira 18 z'ukwa 9 mwaka wa 2017. Iryo joro mu nzozi ubuyobozi bwa gereza bwambwiye ko ngomba gusohoka muri gereza uwo munsi. Nkaba ngomba gutegura imizigo yanjye yose hanyuma nkategereza amabwiriza. Nuko ntegura ibikapu byanjye, abandi bagororwa bansezeraho mba ndakangutse mbere yuko mpabwa andi mabwiriza. Igice cya 45 Kizito Mihigo yajyanye itegira iti gutoroka k'uwo twareganwe. Ku itariki ya 31 Ukuboza umwaka w'2017 ahagana mu masaha 12 za mu gitondo, umugororwa yaje kumbyutsa kugira ngo amenyeshe inkuru ishyushye. Kasiye, umwe mwareganywe yatorotse. Reka ni gute mubizi? Hari uko nabigenje mbasha kuvugana n'umuntu uri muri gereza ya Nyanza arabyemeza. Nyuma y'amasaha make tumaze kumenya iyo nkuru, amaradiyo y'ibinyamakuru by'imbere mu gihugu bitangira kubivuga. Ntangira kubyemera ariko nibaza niba nanone atari guverinoma yamushimuse hanyuma ikabeshya ko yatorotse. Nari narahuye n'ibintu nk'ibyo mu bihe byashize. Naje kwemera ko koko yabashije gutoroka ku ya 27 z'ukwa kabiri mwaka w'2018, kuko uwo munsi yatanze ikiganiro mu Kinyarwanda ku Ijwi rya Amerika amenyesha Abanyarwanda ko yashyize akaba yageze aho yidegembya kandi akaba yamaze no kubona ubuhungiro. Avuga akarengane twahuye nako mu gihe cyose cy'urubanza, hanyuma yemeza ko ibiganiro byanjye byacaga kuri radio na televiziyo hamwe n'indirimbo yanjye igisobanuro cy'urupfu ariyo mbarutso yo gufatwa kwacu. Ubwo numvaga icyo kiganiro narishimye kubwe kandi ntibyantarishya ari na gato, kuko njye sinifuza kuzatoroka. Umutima wanjye umbwira ko Imana yanzanye aha kugira ngo mfashe abantu bahari mbigishe urukundo n'ubumuntu. Kasiye Ntamuhanga yaba yarabashije kugera mu gihugu atashatse kuvuga abifashijwemo na bamwe mu nshuti ze. Igice cya 46 Kizito Mihigo yajyanye itegira iti gushimira no gushyigikira Jambo Iceberg. Mu myaka namaze i Burayi hagati ya 2003 na 2011 naje kumenya binyuze kuri murandasi ishyirahamwe ry'urubyiruko rw'Abanyarwanda baba mu Bubiligi riharanira ku bihugu byo mu karere k'ibiyaga bigari byagendera ku mategeko. Impaka zabo kuri murandasi zaranshimishaga cyane. Abanyarwanda benshi bakikiye ubutegetsi barabarwanya cyane, bavuga ko ari abana bavuka ku bakoze jenoside. Nk'uwacitse ku icumu rya jenoside numvishe ntewe amatsiko n'ibyo birego, ariko byimbitse mvuze nk'umuntu nsanga ari akarengane kurega umwana uhereye ko se yarezwe cyangwa agafungwa. Niyo ababyeyi babo baba barahamwe n'ibyaha bya jenoside, ibyo ntibyambura abana babo uburenganzira bwo kugira ijambo cyangwa bwo guharanira uburenganzira na demokarasi. Ibitekerezo cyangwa ibikorwa ntabwo bisangirwa biturutse mu isano abantu bafitanye. Hafi y'urubyiruko rwose rwo muri Jambo bari bato kuri njye mu gihe cya jenoside. Bamwe muri bo ntibari banahari mu gihe ibyo byabaga. Kubita abajenosideri kubera ko ababyeyi babo cyangwa abasekuruza babo barezwe ibyaha bya jenoside kuri njye ni akarengane kandi nta kintu na kimwe bisobanuye. Ariko ni amayeri ya kinyamaswa akoreshwa n'ubutegetsi bwa FPR naje gusobanukirwa hashize igihe. Niba uri umuhutu, umwana cyangwa umuntu mukuru uwo ari we wese, waba waravutse mbere cyangwa nyuma ya jenoside kandi ukaba urwanya politiki ya FPR, bakubonera buri gihe uburyo baguhuza na jenoside. Bityo ntihabe hagira umuntu wifuza kongera kugutega amatwi, kuko uburegwa gupfobya cyangwa guhakana jenoside cyangwa bakakugerekaho ibyaha by'ingengabitekerezo nk'aho umuryango waba warakuraze jenoside. Kubatutsi batavuga rumwe n'ubutegetsi biroroshye, bakurega gukorana n'imitwe y'inyeshyamba zishaka guhungabanya igihugu. Ibyo nibyo byambayeho. Kubw'amahirwe make natashye mu mwaka w'2011 ntarabasha guhura n'urubyiruko rwa Jambo, ariko bamwe mu banyamuryango bayo bajyaga bakunda kuzana kenshi n'ababyeyi babo mu bitaramo byanjye bya muzika y'Imana i Bruxelles.
mu kwezi kwa gatatu mwaka w'2014 ubwo nasohoraga indirimbo yanjye y'ubwiyunge, hanyuma Perezida Kagame akanyibasira mu ijambo rye, bityo akabatanze uburenganzira ku nzego ze ngo bamfunge. Nta bandi bagerageje kunshyigikira usibye urubyiruko rwa Jambo bashyigikiraga igihangano cyanjye. Mu gihe cyose namaze muri gereza, nakomeje gukurikira imirimo yabo, hanyuma nkora ibishoboka nyuze muri fondasiyo yanjye kugira ngo ku mbuga nkoranyambaga ibikorwa byabo bishyigikirwe. Mu kwezi kwa cyenda mwaka w'2017, umudepite w'umubirigi witwa Gilles Faure uturuka mu ishyaka ry'abareformateri cyangwa se ishyaka rya Rihanira Impinduramatwara, yatanze umushinga mu nteko ishinga amategeko ugamije kurwanya abahakana bagapfobya ibisobanura bikanemeza jenoside yakorewe abatutsi mu mwaka w'1994. Uwo mudepite nk'uko namwe mubyumva yashyigikiwe, kandi ubwo twirinze kuvuga ko yashishikarijwe na ambasade y'u Rwanda i Bruxelles, hamwe n'imiryango imwe n'imwe yabacitse ku icumu rya jenoside harimo Ibuka Belgique. Mu ntangiriro z'umwaka wa 2018, Jambo ASBL yaje gusaba inteko y'abadepite b'Ababiligi kwemera ko habaho impaka mu buryo bwa demokarasi ku birebana n'uwo mushinga w'itegeko. Uwo muryango ukavuga ko niba uwo mushinga utizwe neza, ushobora kuzaba urwitwazo ku butegetsi bwa Kigali bwo kuniga buri ijwi ryose ritavuga rumwe nabwo, bityo bugakomeza kuniga ubwisanzure bw'ibitekerezo bukanarushaho gufunga urubuga rwa politiki. Ubwo Jambo yasabaga izo mpaka, Kigali yagabye ibitero kuri urwo rubyiruko inyuze ku mbuga nkoranyambaga no mu binyamakuru bishyigikiye Leta, yongera kwita abagize uwo muryango ko bakomoka ku bakoze jenoside. U Rwanda rero runyuze kuri bagahemberwa gutaka barwo bashyize igitutu cya politiki n'ubanye n'amahanga, biza kurangira mu buryo bubabaje inteko y'abadepite yanze ko izo mpaka zibaho. Icyo cyemezo cyarambabaje cyane, nubwo bwose nari muri gereza nabashije gushyira ku rubuga rwa fondasiyo Twitter igira iti: kuvanaho ikiganiro cya Jambo ASBL bikozwe n'inteko y'abadepite ku busabe bwa Leta y'u Rwanda ni ukwerekana ku mugaragaro uguhonyora uburenganzira mu bya politiki no kuniga ubwisanzure bikorwa na guverinoma y'u Rwanda mu kagambane na guverinoma zimwe na zimwe harimo n'iy'Ababiligi. Jambo ASBL kuri njye ni icyizere kuri sosiyete, kandi ni ijwi rivuze impanda ku bwisanzure bwuzuye bw'igihugu kigendera ku mategeko mu karere kacu. Icyifuzo cyanjye ni uko fondasiyo yanjye ihaza korana nabo mu gihe kiri imbere. Igice cya 47 Kizito Mihigo yajyanye itegira iti: uko namenyeshejwe mu ibanga ifungurwa ryanjye n'imikino yabikurikiye. Ku ya 11 Mata umwaka w'2018, nari mpugijwe cyane n'imirimo yo kuyobora ibikorwa byo kwibuka ku nshuro ya 24 jenoside. Umuyobozi wa gereza aza kumbwira ko ndi bugire umushyitsi utunguranye. Umuyobozi mukuru wungirije wa polisi icyamamare Dani Munyuza. Ubwo naherukaga guhura nawe ni igihe nari maze gushimutwa ku ya 6 Mata umwaka w'2014, ni ukuvuga mu myaka 4 ishize. Ubwo yazaga ahagana mu 10:00, Dani Munyuza yanyakiriye mu biro by'umuyobozi wa gereza. Uwo muyobozi ntiyari yahawe ikaze muri icyo kiganiro. Uwo mujenerali niko kumbwira ko Perezida wa Repubulika yamwohereje kumbwira ko ndi hafi kurekurwa. Perezida yanyohereje kukubwira ko yumvise ubusabe bwawe bwo kubabarirwa kandi ko yakubabariye. Hasigaye gusa gutegereza itariki ikwiriye kugira ngo bitangazwe nyuma y'iki gihe cy'icyunamo. Hanyuma mbaza icyo nifuza kuzakora maze kurekurwa, mubwira ko ndi umuririmbyi kandi ko mfite fondasiyo iharanira amahoro n'ubwiyunge, ko nifuza gukomeza ubuzima bwanjye muri ubwo buryo. Niko kumbaza ati: kubirebana na fondasiyo yawe, nta kuntu washyiramo igice kivuga ku mutekano. Ushobora kudufasha gukora ubukangurambaga burwanya bariya abantu bateza umutekano muke kandi bifuza intambara? Niko kugira nti: ibyo birumvikana, umutekano n'amahoro ni ibintu bijyana kandi fondasiyo yanjye ibiha agaciro. Ntitwigeze na rimwe dushyigikira intambara, ahubwo twarabirwanyije. Niko gukomeza antera ubwoba agira ati: niwongera kuganira n'abanzi ukanasuzugura Perezida, ntuzigera wongera kubona amahirwe yo kuza muri gereza. Wababariwe umunsi tutakwicaga, ariko ntibishobora kuba kabiri.
Nyuma y'ayo magambo nahise numva neza ko ntazigera ngira umutekano mu gihugu cyanjye igihe cyose FPR izaba ikiri ku butegetsi, kuko nta kintu kizambuza kuganira n'inshuti zanjye niyo zaba zitavuga rumwe n'ubutegetsi. Ku ya 13 Mata, ni ukuvuga iminsi ibiri nyuma yo gusurwa na Munyuza, umunyamategeko wanjye yahamagawe n'urukiko rw'ikirenga bamumenyesha igihe ubujurire bwanjye buzabera. Byari byashyizwe ku itariki ya 14 Gicurasi umwaka w'ibihumbi 2018. Ikindi kimenyetso ntashidikanywaho kinyereka ko ubutabera bw'u Rwanda buyoborwa n'ubutegetsi bwa Leta. Mu by'ukuri n'ubwo bwose nishimiraga kurekurwa kwanjye kwari kwegereje, ariko nagumye nenga bikomeye imiyoborere ya FPR. Inkuru yo kujya mu bujurire mu rukiko yakwiriye byihuse mu binyamakuru byo mu Rwanda, numva nkozwe ku mutima n'uburyo abanyarwanda bankomeyeho n'ubwo bwose hakomeje kubaho icengezamatwara ryo kundwanya kuva natangira gufungwa. Nyuma y'imyaka ya 4 mu binyamakuru by'imbere mu gihugu no ku mbuga nkoranyambaga, abanyarwanda benshi bagiraga bati: turamukumbuye, ijwi rye turarikumbuye, turacyakeneye ubutumwa bwe, ariko ntihagira utinyuka gusaba ko narekurwa. Abandi nabo bake cyane bakomeje kunyita umugambanyi, umwanzi n'ibindi. Ubwo bushake bwo kumfungura bwatangajwe na General Dan Munyuza, niba ari ukuri koko nabigereranyije n'uburyo bwo gushaka kwiyunga n'abacitse ku icumu, aho benshi muri bo batakiyumva mu butegetsi buriho nyuma y'ifungwa ryanjye, irya Diane na nyina, n'impfu zidasobanutse za Assinapol Rwigara, umubyeyi wa Diane, Jean de Dieu Mucyo, Bertin Makuza, tutibagiwe André Kagwa Rwisereka n'abandi bose. Mu cyumweru cyakurikiye uruzinduko rwa Dan Munyuza, natumiwe byihuse n'urukiko rw'ikirenga ku birebana n'urubanza rwanjye mu bujurire nari maze imyaka 4 ntegereje. Urubanza rwari rwashyizwe ku ya 14 Mata mwaka w'ibihumbi 2018 ku muyobozi wa gereza ngo bashakaga kumfungura biciye mu rubanza. Ku ya 14 Mata ubwo nitabaga urukiko, imbogamizi ebyiri zaje kubyitambikamo. Umwe mu bo twareganywe yaturutse gereza, hanyuma undi nta mwunganizi mu mategeko yari afite. Umucamanza afata umwanzuro wo gusiba ako kanya ubujurire bwa Kase Ntamuhanga wari waraturutse, no kwimurira urubanza ku ya 11 Kamena kugira ngo Jean Paul Dukuzumuremyi abashe kubona umwunganizi mu mategeko. Mu buryo buteye urujijo, ubwo ibinyamakuru by'imbere mu gihugu byavugaga ukwitaba urukiko kwacu ku mbuga nkoranyambaga, benshi bizihizaga ukurekurwa kwegereje k'umuhanzi bakunda, nkibaza aho bakura ayo makuru cyangwa se niba ari ibihuha. Benshi bakavuga bemeza ko perezida byarangiye ambabariye. Nkumva bimbangamiye kuko nibwiraga ko bishobora kudurumbanya imigambi ye. Ku ya 7 Kamena, umuyobozi wa gereza Bwana Innocent Yaburanga arampamagara mu biro bye, maze arambwira ngo hari uwamubajije niba naba ngiye kurekurwa. Niko kumbaza niba hari abo naba narabibwiye, nuko ndabihakana. Ku ya 11 Kamena, ubwo nitabaga urukiko, abacamanza ntibabonetse. Umukarani w'urukiko niko kutumenyesha ko hari amavugururwa yabaye, ku bw'ibyo urubanza rwacu rukaba noneho ruri mu bubasha bw'urukiko rw'ubujurire. Urukiko rwari rumaze gushyirwaho ariko rutaratangira imirimo yarwo. Ubwo rero twagombaga gutegereza ubundi butumire mu minsi ikurikiraho. Jean Paul Dukuzumuremyi uwo munsi ntiyari yitabye urukiko. Wagira ngo gereza ya Rubavu aho afungiye iyo yari yamenye ayo mavugururwa, nyamara kandi umunyamategeko umuhagarariye we yari ahari. Maître Blandine Ntabwoba, umunyamategeko mwiza cyane, naganiye nawe mu gihe cy'iminota myinshi, birangira mpaye nimero ye ya telefone. Ubwo nasubiraga muri gereza, umuyobozi wayo arongera arampamagara ku bw'inshuro, noneho ampata ibibazo ku rutonde rw'abanzi b'igihugu ngo nshobora kuba naravuganye nabo ubwo nari muri gereza. Abenshi muri bo bari impirimbanyi mu birebana n'uburenganzira bwa muntu baba i Burayi. Nubwo nari nzimo bamwe, ariko ibyo narabihakanye. Ku ya 22 Kamena, ahagana saa 11:30, nasuwe na komiseri mukuru w'amagereza General George Rwigamba. Mu biganiro byacu byabaye mu muhezo, yabanje kunshimira kuba naritwaye neza muri gereza, niko gukomeza ambwira ko yazanywe no kungira inama. Kuri we ngo nagombaga guhagarika ubujurire bwanjye, hanyuma nkandikira Perezida wa Repubulika nsaba imbabazi kandi mwereka ko nivanye mu rubanza. Kuri we ubwo bujurire buravuguruza ubusabe bwanjye bw'imbabazi.
nibajije niba nawe yaba yoherejwe n'ibiro bya perezida kuko ibyo yavugaga byari binyuranye n'ibyavuzwe mbere na Munyuza aribyo kongera kujya muri gahunda y'imanza ku wa gatandatu tariki ya 23 Kamena ubwo navuganaga n'umuyobozi wa gereza Bwana ya Buranga namweretse ko ntazi icyo gufata cyangwa kureka mu butumwa bw'abo bajenerali babiri nuko ambwira ko aza kwaka inama Munyuza uwo munsi ahagana saa 11:30 nsurwa n'umupolisi witwa Egide Ruzigamanzi ambwira ko yoherejwe na Dan Munyuza kugira ngo ambaze ibibazo nk'uko umuyobozi wa gereza yari yabikoze ku birebana n'urutonde rw'abanzi naba naravugishije nyuma yo kumfungwa subiza bimwe ari byo guhakana ko nta biganiro nagiranye nabo ariko menyamo amazina amwe azwi nabonaga kenshi ku mbuga nkoranyambaga mbere yo kumfungwa narimbayeho mu bihe byo gushidikanya icyo gihe ku cyumweru tariki ya 24 Kamena Jean Paul Dukuzumuremyi uwo twari kumwe mu rubanza warufungiye Rubavu yimurirwa muri gereza ya Kigali akimara kuhagera Jean Paul ahita ambwira ko komiseri mukuru yamuganirije nawe kandi ko nawe yamwemereye kimwe n'ibyanjye ni ukuvuga kureka urubanza hanyuma kandi kasaba imbabazi za perezida amubwira ko byihutirwa cyane kandi ko natabikora urubanza narwo ntacyo ruzatanga kuko ibyemezo muri dosiye yacu biva ahantu hamwe kuri njye komiseri yari afite ukuri byaba icyemezo cy'urubanza cyangwa imbabazi za perezida byombi biva kwa Kagame birutwa rero nuko twanyura mu nzira bashaka nuko Jean Paul nanjye dufata umwanzuro wo kureka ubujurire no gusaba imbabazi za perezida mu ibaruwa yanjye yuzuye ibisigo nandikira Perezida Kagame navuze ko nafashe icyemezo cyo kurekera ibyanjye byose mu biganza bye kuko nta wagira ubutabera kurusha umubyeyi iyo abana be bakosheje kuri iyo baruwa nomekaho kopi y'indi baruwa isaba imbabazi nari nohereje mu kwezi kwa mbere hamwe n'ibaruwa mama yanditse nawe asabira imbabazi umwana we kuwa gatatu tariki ya 27 Kamena mwaka 2018 umuyobozi wa gereza arampamagara mu biro bye ahagana saa yine za mu gitondo mpageze ntaranicara ahita ambwira ngo ninsubireyo muzanire inyandiko nasabwe kuko komiseri mukuru bwe araza kuzifatira duhita dutegura twihuse izo nyandiko kugira ngo tuzitange bukeye bwaho umuyobozi wa gereza ahamagara komiseri mukuru amubwira ko inyandiko zamaze bukeye bwaho umuyobozi wa gereza ahamagara komiseri mukuru amubwira ko inyandiko zamaze kuboneka nuko niko gusaba umwanditsi wo mu biro bye gushyira izo nyandiko mu mabaruwa abiri atandukanye yarangiza akazijyana kwa komiseri nuko umuyobozi yaratubwira ngo icyari gikomeye kirarangiye bisigaye no gutegereza mu cyumweru cyose cyakurikiyeho umuyobozi wa gereza yakomeje kumbwira abantu batavuga rumwe n'ubutegetsi baba hanze badahwema kumvuga bibasira ubutegetsi bavuga ko mfunze mu karengane aza no kumbwira Bernard Ntaganda umunyarwanda w'umunyapolitiki utavuga rumwe n'ubutegetsi udasiba kuvuga ku mfungwa za politiki kandi ntabure gushyiramo izina ryanjye hanyuma mfata icyemezo cyo kubwira fondasiyo yanjye gusohora itangazo rivuga ko ntari umwanzi w'igihugu ku izina ryanjye ritakagombye gukoreshwa mu kunenga guverinoma kuko atari byo ngambiriye na gato ubwo iryo tangazo ryasohokaga inshuti zanjye zimwe na zimwe mu batavuga rumwe na leta bangaragarije kutabyishimira ni nk'aho nari mbagambaniye mu rugamba rwo kurwanya Kagame ariko kuri njye cyihutirwaga kwari gusohoka muri gereza kandi ntacyo bajyaga kumfasha ubutegetsi bwonyine nibwo bwashoboraga gufata uwo mwanzuro iryo tangazo ryakiriwe neza ku ruhande rw'ubutegetsi ibinyamakuru bisingiza leta nka igihe biritambutsanya ibyishimo ubwo nateguraga imihango yo kwizihiza umunsi mpuzamahanga wagenewe Nelson Mandela ku ya 18 Nyakanga umwaka 2018 nizeraga ko uwo munsi wajyaga guha amahirwe guverinoma y'u Rwanda yo kurekura imfungwa za politiki uwo munsi ni njye wayoboraga ibiganiro hanyuma umushyitsi w'imena akaba yari umunyamabanga wa leta muri minisiteri y'ubutabera akikijwe n'abahagarariye PNUD na CICR nyamara ariko nta butumwa bwiza yari yazanye nyuma y'uwo munsi w'akataraboneka twizihije imbere muri njye numvaga narushijeho gucika intege ku ya 13 z'ukwa 8 mu gihe nari ntegereje umunsi ku wundi rekurwa ryanjye ikintu kibabaje kimbaho
umuhesha w'inkiko yanzaniye ibaruwa intumira mu rukiko tariki ya 10 z'ukwa 9 no kuvuga mu gihe kitageze ku kwezi. Uwo twareganywe mu rukiko bwana Jean Paul nawe arayibona. Byari biterujije kuko bari baradusabye kwikura mu rubanza kandi twari twarabikoze kandi bari bafite gihamya yabyo. Ikindi kandi rwari urukiko rw'ikirenga rwari ruduhamagaje aho kuba urukiko rw'ubujurire nk'uko byari byaratangajwe mu binyamakuru. Ku ya 29 z'ukwa 8 ahagana saa 5 z'amanywa nongera gusurwa na komiseri mukuru w'amagereza General George Rwigamba arikejwe n'abacungagereza akira ku ruhande maze niko kumbaza amakuru. Nanjye nti nta gishya usibye ko nabonye ibaruwa intumira mu rukiko rw'ikirenga kandi nari narikuye mu rubanza. Bishoboka bite ko bakongera kuguhamagara? Birasaba ko ubabwira ko utakifuza urubanza? Nibyo nyakubahwa. Naje kukubwira ko dosiye yawe irimo igenda neza, igisigaye no kwihangana, sibyo? Nibyo naje nje kukubwira. Murakoze cyane nyakubahwa. Ubu rero ushobora gusubira muri gereza. Ndamusezera maze nsubira muri gereza. Bukeye bwaho agana mu masaha 4 nakira munganizi wanjye mu mategeko ukunze kurangwa n'amarangamutima ya Maître Antoinette Mukamusoni. Ubwo namugezagaho amakuru yose yaratangaye cyane ariko anuzura ibyishimo kuko kuri we Imana yarimo isoza umurimo wayo. Mu gihe cy'iminota 40 twumvikana uko tuzitwara imbere y'umucamanza n'ibyo tuzahavugira. Muri make tuzashimangira iby'ibaruwa tunavuge ko twasabye imbabazi za perezida. Hashize iminota icumi Maître Antoinette agiye, General Rwigamba agaruka kundeba. Yicaye ku ibaraza ry'ibiro by'umuyobozi wa gereza kandi bari kumwe, noneho yavugishaga ubukana ambwira ngo Kizito ntuzigere ujya mu rubanza ku ya 10 z'ukwezi gutaha kuko mu kujyayo uzaba werekana ubushake bwawe bwo gukomeza urubanza. Wakagombye ahubwo kongera kwandikira urukiko indi baruwa ushimangira ko wavuye mu rubanza, sibyo? Wandike indi baruwa hanyuma womekeho kopi y'ibaruwa ya mbere wivana mu rubanza. Ubikore vuba kandi ku munsi w'urubanza ntuzajyeyo, uzaguma aha. Ndabyumva ariko umwunganizi wanjye mu mategeko avuye aha kandi twari twemeranyijwe ko tuzitaba. We arumva umucamanza akeneye kumva mu ijwi ryacu ko twikuye koko mu rubanza. Oya, uzareka umwunganizi azajye mu rukiko wenyine. Yego nyakubahwa, nzabikora gutyo. Mpitamo rero kuhava, hanyuma uwo munsi nandikira ibaruwa urukiko rw'ikirenga ndumenyesha ko ntazitaba kuko nahagaritse ubusabe bwanjye. Ku ya 6 z'ukwa 9, iminsi ine mbere y'uko nitaba, urukiko rw'ikirenga rwohereza imeri ubuyobozi bwa gereza. Muri ubwo butumwa bwoherejwe n'uwitwa Alice Mutangampundu abisabwe na Olivier Rukunda kuvuga, umukarani umukuru w'urukiko. Urukiko rw'ikirenga rwakomeje gutsimbarara mu kunsaba ko narwitaba byanze bikunze, ruvuga ko guhagarika urubanza bigomba kuvugirwa imbere y'umucamanza. Ku ya 10 z'ukwa 9 mfata umwanzuro wo kwitaba imbere y'abacamanza bari bayobowe na Mutashya Jean Baptiste, twahoze turirimbana muri korali ya Kigali. Urubanza ni rwamaze iminota irenga 15. Yatubajije gusa niba dukomeye ku mwanzuro twashyize mu mabaruwa yacu, turabishimangira, hanyuma nabo twunganira mu mategeko barabishyigikira. Ubushinjacyaha buvuga ko ari uburenganzira bwacu, hanyuma umucamanza avugira mu ruhame ko urubanza rusojwe mu buryo bwa burundu. Kuri twe ibyo twasabwaga gukora byari birangiye, umupira warusigaye mu gice cya perezida, ariko kandi dukomeza kwibaza niba bazubahiriza ibyo batwemereye. Ariko ntitwakwicuza kuba twarumviye kuko n'ubundi urubanza rwari kuzacibwa na perezida wa Repubulika. Ku ya 12 z'ukwa 9, iminsi ibiri tumaze kuva mu rukiko, umugororwa udasanzwe yinjira muri gereza yacu, Pascal Kanyandekwe. Iryo zina rirazwi cyane kuko ryavuzwe inshuro nyinshi mu rubanza rw'abashatse kwivugana na General Kayumba Nyamwasa mu mwaka w'2010. Ubwo namubonaga mu maso nibutse ko nigeze kumubona ari kumwe n'abo bicanyi bandi. Ubwo yinjiraga muri gereza nahise menya neza ko yoherejwe na Dan Munyuza kugira ngo ajye aneka cyangwa se azananyice. Natangiye rero kwitonda cyane, nashatse inkoni y'icyuma yo kuzitabaza mu gihe hagira ungabaho igitero nijoro. Naho kubirebana n'uburozi bw'utuzi twa Munyuza, sinzasangira na rimwe nawe kandi sinzanamwegera na rimwe.
ariko nkomeza kumva umutima wanjye unyemeza ko uwo mugabo hamwe n'abandi babiri bareganwa baje mu butumwa bukomeye bw'umwijima. Igice cya 48 Kizito Mihigo yagiye anyitegira iti gufungurwa kwanjye n'ibihe byabikurikiye. Ku itariki ya 14 z'ukwa 9 ahagana saa 5 n'igice bwari bwije isaha yo kuryama yarenze mvuye kureba mushuti wanjye Claver. Nerekeza mu bwiherero mbere y'uko njya kuryama. Mu gihe nambukaga ikibuga uruhuri rw'abagororwa ruranzenguruka rutangira gusakuza ngo shimwa shimwa. Naho nge ni shimwe wowe na Ingabire ngo nge na Ingabire iki? Umaze gufungurwa ku mbabazi za perezida. Umutima wanjye urasimbuka ariko nkora ibishoboka byose kugira ngo ntabigaragaza. Igitekerezo cyo kujya mu bwiherero ndakireka nsubira ku icumbi. Nkimara kuhagera mpasanga uruvunganzoka rw'abantu bari baje kunshimira. Gereza yose birangira ikangutse. Iryo joro ntawabashije gusinzira. Nubwo abashinzwe umutekano imbere muri gereza bakoze ibishoboka byose ngo basubize buri wese aho aba, ibyo ntatuze byigeze bigarura muri gereza. Abantu buri wese aho ryamye bakomeje kubiganiraho bavugira hejuru. Kera kabaye nza kubasha gutora gatotsi ahagana saa 9 za mu gitondo. Saa 12 za mu gitondo ubuyobozi bwa gereza bwohereza umuntu kunkangura no kumbwira ko abanyamakuru bantegereje hanze. Banambwira ko komiseri nawe ahari kandi ko ngomba kubonana nawe mbere y'uko nta. Nahise mbyukana ibakwe njya gukaraba byihuse. Ntararangiza baba bohereje ushinzwe umutekano ngo ansohore mu bwogero ambwira ko byanze bikunze ngomba gusohoka. Ndaza nambara vuba mpita nsohoka. Nari nambaye agapira hamwe n'ingofero ntari narigeze nambara ifite amabara n'ikirango cya fondasiyo. Nari narabibitse ahiherereye nteganya kuzabyambara umunsi nzaba narekuwe. Nari narakomeje kwibwira ko njye wafunzwe ndegwa ibyaha bikomeye n'urugomo rurenze ukwemera ngomba kuzasohokana ubutumwa bw'amahoro, umuhate urushijeho kugira imbaraga n'ubushake bw'ubwiyunge biciye mu nzira y'amahoro. Nibyo nakoze uwo munsi. Nasohotse nambaye umwenda wa fondasiyo KMP ngendangana ku biro by'ubuyobozi bwa gereza, aho nasanze komiseri mukuru w'amagereza General George Rwigamba hamwe na Madame Victoire Ingabire imbere ye. Ubwo ninjiraga, komiseri mukuru yahise ampa ibaruwa ya minisitiri w'ubutabera imbwira ko nabonye imbabazi za perezida, hanyuma ampa iteka rya perezida rivuga ko ndekuwe. Hamwe na Madame Victoire twahise dusohoka tujya kuvugana n'abanyamakuru badusaba ariko ko dusubira muri gereza kugira ngo dusohoke dufatwa amafoto n'ibyuma bifotora mbere y'uko tuvugana nabo. Nasanze kuri njye hari abafotozi barenze abakenewe n'ibyuma bifata amajwi n'amafoto. Mu gusubiza ibibazo ntangira nshima perezida, hanyuma mvuga ko nizera ko nzabasha gukomeza ibikorwa byanjye nk'umuhanzi w'umukristo uharanira ubwiyunge kandi nkabikora mu bufatanye na guverinoma. Hanyuma ntangaza igitekerezo cyo kwifuza gushinga urugo igihe nzaba nabonye urubavu rwanjye. Hanyuma mpita nsanga abanyamuryango ba fondasiyo yanjye hamwe nabo mu muryango wanjye mvukamo bari baje kunyakira. Mu minsi yakurikiye kurekurwa kwanjye, abanyamakuru bo muri Kigali bari bashituwe cyane n'igitekerezo cyanjye cyo kurushinga, ku buryo ubusesenguzi mu bya politiki bwakorwaga n'ibinyamakuru by'imbere mu gihugu cyangwa ibyo hanze bwazimijwe n'amagambo y'abakora umwuga wo gutara amakuru y'ibyamamare muri sosiyete bakora ibizwi ku izina rya showbiz bifuzaga kumenya umukobwa nzarongora. Nkisohoka muri gereza, umugambi wanjye wari uwo kujya kubana na mama byibuze mu gihe cy'amezi abiri mbere y'uko njya kuba ukwanjye nkatangira gushakisha ubuzima nk'ingaragu yiyubashye. Ngeze kwa mama mpasanga uruhuri rw'abantu bari baje kunyakira no gushimira Imana kuba yarumvise amashengesho yabo. Numvaga ariko nshaka kubabwira ko amasengesho yakagombye kuba yaragaragajwe mu bikorwa mu gihe cyanyacyo. Mu bantu bari aho kuri uwo mugoroba harimo abantu bo mu muryango wanjye bakorera guverinoma, ntibasibye kungira inama ngo ubwo ari uburyo bwo kundindira umutekano. Ku wa gatanu tariki ya 21 z'ukwa 9 mwaka w'2018 nahuye na General Dan Munyuza ku cyicaro gikuru cya polisi. Anyakira aseka anshimira kuba nabonye imbabazi za perezida, ahita ansaba kwirinda ikintu cyose cyatuma nongera kugwa mu bibazo nk'ibyo kuko kuri we ntazongera kugira amahirwe yo kongera gufungwa.
hanyuma mwemerera ko nabyumvishe, hanyuma nawe ambuza kuzagira abazungu mvugisha. Ku ruhande rwanjye mwereka ubushake bwo gukomeza gukorana na guverinoma, hanyuma anyizeza ko azatanga ubwo butumwa. Anongeraho ati, ubuyobozi buzabyiga hanyuma bukubwire icyo bubitekerezaho. Mbere yo gutaha, uwo mujenerali aha itegeko umwungirije gushyira kuri konti yanjye miliyoni 3 zo kumfasha. Wow! Umugororwa ukimara kurekurwa yari akeneye bikomeye ubwo bufasha, ariko mbabwije ukuri sinari narigeze nizera ko kuzabona ubufasha bw'uwo mugabo. Hanyuma niko kumbwira ngo nzamubwire abantu batavuga rumwe na leta nibongera kunyegera. Kuri we ngo nshobora gukomeza kuririmba ntavuze cyane ku bintu birebana na politiki. Ikindi kandi ngo kuri we fondasiyo yanjye igaragara nk'umuryango utegamiye kuri leta uteye impungenge. Abivuga muri aya magambo, abantu babona ko ari ubwoko bw'umuryango wa societe civile ufite intego yo kugushyigikira mu mishinga yawe ya politiki, ariko twituzi ko ari igitekerezo cyawe. Nyuma y'ukwezi kumwe ku ya 18 z'ukwa 10 mwaka 2018, General Dan Munyuza yaje gushyirwa na Perezida Kagame ku mwanya wa komiseri mukuru wa polisi y'igihugu. Uwamubanjirije Emmanuel Gasana agirwa guverineri w'intara y'Amajyepfo. Nyuma yo kubonana n'igikomerezwa Dan Munyuza na Tserandevu ku munyamabanga mukuru wa FPR, ku baminisitiri b'ubuzima n'urubyiruko no kuri komiseri mukuru w'amagereza, uwo wa nyuma niwe wanyakiye bwa mbere. Ubwo ku ya 16 z'ukwa 10 mwaka 2018 nakirwaga na komiseri mukuru w'amagereza General Rwigamba, namushimiye ku kazi ke ko kugorora imfungwa, hanyuma mumenyesha ubushake bwanjye bwo gukomeza umurimo nari naratangiye mbere y'uko mfungwa hamwe na RCS, aricyo kigo gishinzwe gucunga amagereza. Yanyeretse ubushake bw'uko twakorana, ariko ambwira ko azategereza amabwiriza y'abamukuriye. Nuko akomeza ashimira imyitwarire yanjye, avuga ko yabaye myiza kurusha iya Victoire Ingabire. Mu by'ukuri tumaze kurekurwa, Madamu Victoire Ingabire yavuze ko yari yarasabye imbabazi za Perezida nk'uko biteganywa n'amategeko, ariko ko ibyo bidashatse kuvuga ko yemera kuba hari icyaha yakoze. Mu kurakarira ayo magambo, ubutegetsi ntibwatinze kubyerekana, kuko ku ya 19 Nzeri umwaka 2018 imbere y'Inteko Ishinga Amategeko, Perezida wa Repubulika yagize ati, abo bamamaye muri politiki baturuka hanze bavuga ko bahawe imbabazi batigeze basaba, ntibazatungurwe no gusubira muri gereza cyangwa koherezwa ahandi. Nifashishije uwo mwanya nari nabonye yo kuganira na komiseri mukuru w'amagereza, namusabye uruhushya rwo kujya nza guherekeza muri muzika mu misa inshuro nye ku mwaka kuri Noheli, Pasika, Asomusiyo n'igihe cy'isakaramentu ryo gukomezwa. Nyuma y'iminsi ibiri uburenganzira bwanditse nari maze kububona. Ku ya 28 Ukwakira umwaka w'2018, umunsi w'isakaramentu ryo gukomezwa muri gereza ya Nyarugenge byabaye ubwa mbere nari mperekeje misa muri gereza kuva narekurwa. Mbere nari naragiyeyo inshuro ebyiri ngiye gusura bamwe mu bo twari dufunganywe. Misa yari iyobowe n'intumwa ya Papa mu Rwanda, Musenyeri Andrzej Jovovich, yagenze neza cyane. Nyuma ya misa nabonye akanya ko kuririmba izindi ndirimbo nka Arc-en-Ciel, Umukororombya na Nyina wa Jambo. Byari ibihe byiza by'isengesho. Ku ya 11 Ugushyingo nasohoye indirimbo yanjye ya mbere kuva nava muri gereza, yarakunzwe bidasanzwe kuri murandasi, ku maradiyo na televiziyo zo mu gihugu, usibye iy'ikigo cy'igihugu cy'itumanaho RBA. Ubwo ahagana mu mpera z'Ugushyingo noherezaga ubutumwa umuyobozi mukuru wa RBA bwana Arthur Asimwe impamvu badatambutse ibihangano byanjye, yansubije mu magambo magufi cyane agira ati, tuzagusubiza vuba. Ku ya 18 Ugushyingo nakoze igitaramo muri kiliziya imwe y'i Kigali, irakubita iruzura. Victoire Ingabire na Adeline Rwigara umubyeyi wa Diane bari bahari. Ku ya 27 na 28 nkora ibitaramo i Kibeho, hizihizwa isabukuru y'imyaka 37 habaye amabonekerwa, abaturage bari basazwe n'ibyishimo. Ku ya 3 Kuboza umuyobozi mukuru wa polisi amenyesha kuri WhatsApp ko fondasiyo yanjye itazongera gukora. Yagize ati, iby'amahoro n'ubwiyunge bishyire hasi. Niba wifuza ko fondasiyo ikomeza gukora, hindura izina cyangwa ushinga undi muryango. Fondasiyo yawe ubu ifite izina ribi. Ubwo butumwa bwari buturutse ku mukuru wa polisi bunshyiraho igitutu bwanteye ubwoba bikomeye, kuko nari nzi ko ntazigera mbasha kureka ubutumwa bwanjye bw'amahoro n'ubwiyunge.
Nakomeje ibikorwa by'ubuhanzi nkora ibitaramo by'indirimbo z'Imana mu paruwasi yo mu gihugu. Ku ya 16 Ukuboza nasuye paruwasi ya Rwamagana Iburasirazuba. Igitaramo n'abakristo bo muri iyo paruwasi cyarimo ibyishimo. Nyuma y'igitaramo, ibyo bavugiye ku cyuma gifata amashusho n'amajwi cy'umukozi wanjye byarantangaje. Mu gihe nakoze ibishoboka byose ngo ntambutse ubutumwa bw'iyobokamana, benshi muri bo bavuze ko basigaranye ubutumwa bw'amahoro n'ubwiyunge. Nanjye nti birakabuko. Ku ya 14 Mutarama mwaka 2019 nasohoye indirimbo natuye Mutagatifu Teresa wa Lisieux ariwe kiriza y'imbere muri gereza ya Kigali yiyambaza. Indirimbo ntiyamenyekana cyane. Ku ya mbere Gashyantare umwaka 2019 nsohora indirimbo Uzaba Intwari natuye umunsi wahariwe intwari z'igihugu. Indirimbo yakirwa neza n'ubutegetsi ariko ntibabigaragaza. Nabimenye gusa mbibwiwe n'abantu bake bari hafi y'ingoma hamwe n'amagambo amwe y'abayobozi banditse kuri Twitter barimo nka Olivier Nduhungirehe ukora cyane ku mbuga nkoranyambaga. Igice cya 49 kizisomirwa cyise kwibuka ku nshuro ya 25 Jenoside. Mu gihe twiteguraga kwibuka ku nshuro ya 25 Jenoside, nahimbye indirimbo eshatu. Iya mbere yari abarinzi b'amateka nasohoye ku ya 13 Werurwe. Muri iyo ndirimbo mvugamo akamaro k'amateka n'inshingano zacu zo kuyasigasira nk'uko ari. Hanyuma mvugamo ko kwibuka atari inshingano gusa z'Abanyarwanda, ahubwo bireba n'ibindi bihugu byose. Nirinze namwe murabyumva kuvuga kubazize intambara no kwihorera byakozwe na FPR. Kuri njye numvaga ko indirimbo izatambuka neza kuko ijyanye n'umurongo wa politiki wifuzwa. Indirimbo ya kabiri iri mu Gifaransa nayisohoye ku ya 22 Werurwe ku munsi mpuzamahanga w'ibihugu bivuga Igifaransa, yitwa Vive le Pardon. Harakabaho imbabazi. Iyo ndirimbo y'iminota 5 ivuga ku bwiza bw'imbabazi n'uburyo ari ngombwa mu nzira y'amahoro n'ubwiyunge bwuzuye. Yakunzwe cyane n'abafana banjye bumva Igifaransa. Iya gatatu yitwa kubabarira ntibivuga kwibagirwa. Nayisohoye ku ya mbere Mata. Iyi yari urwibutso rw'abacika cumi ba Jenoside babashije kurenga akababaro kabo mu myaka 25 ishize, bakababarira ariko batibagiwe kandi bakagira uruhare rukomeye mu kubaka igihugu. Iyi ya nyuma niyo yakiriwe kurusha izindi mu Banyarwanda. Bamwe mu bayobozi muri guverinoma barabigaragaje ku mbuga nkoranyambaga, nubwo bwose babyakiriye neza ariko nta burenganzira nahawe bwo kuyiririmba mu gihe cyo kwibuka ku nshuro ya 25. Ku ya 25 Gashyantare umwaka 2019 Komisiyo y'Igihugu yo kurwanya Jenoside yasohoye itangazo risaba abahanzi bose b'Abanyarwanda n'abanditsi bafite ibihangano bivuga kuri Jenoside y'Abatutsi kubizana ku cyicaro cya CNRG kugira ngo babashe kubona uburenganzira bwo kubikoresha mu gihe cyo kwibuka, ariko bikazanakoreshwa mu nama mpuzamahanga izabera i Kigali ku ya mbere kugeza ku ya 7. Byari biteye inkeke kubona uburyo Leta ishaka kugenzura ibintu byose. Uko biri kose, nabaye mu ba mbere bagejejeyo ibihangano, ariko birumvikana ko ntatanze ya ndirimbo yabiciye igisobanuro cy'urupfu. Yabaye imbarutso y'amagorwa yanjye. Abaririmbyi bose baje kubona uburenganzira bwa CNRG usibye njyewe. Icyo cyangombwa cyanditse cya CNRG cyasabwaga abahanzi mu gihe radiyo cyangwa televiziyo zifuza gukoresha ibihangano byabo mu gihe cyo kwibuka. Amaradiyo na televiziyo byigenga ariko iyo yakomeje kuntumira mu biganiro mbere no mu gihe cyo kwibuka, hanyuma aniha uburenganzira bwo gutambutsa indirimbo zanjye nshya nta burenganzira. Mu kwezi kwa Werurwe nabonanye n'umuririmbyi ufana cyane ubutegetsi witwa Masamba Alphonse Butera Intore, usigaye ubu akora muri Minisiteri y'Umuco. Azwiho kuba yararirimbye ibisingizo bya FPR kuva mu myaka 1990 ubwo yari akiri mu ishyamba. Mubaza niba haba hariho umushinga uzahuza abahanzi mu gihe cyo kwibuka, ambwira ko nta kintu abiziho ariko ko nagira icyo amenya azabimenyesha. Ku ya 7 Mata mwaka 2019 mu mihango yo kwibuka mu rwego rw'igihugu, ntungurwa no kubona abahanzi benshi barimo Masamba baririmba indirimbo rusange imbere y'abashyitsi. Sinigeze ngira icyo mbwirwa ariko kandi nari narumvise iby'uwo mushinga n'abahanzi batoranyijwe.
Mu ntangiriro z'ukwezi kwa kane natumiwe n'abantu benshi bifuzaga ko najya kuririmba mu mihango yo kwibuka mu bice bitandukanye by'igihugu. Benshi baje kwisubiraho mbere gato y'uko imihango yabo iba. Nk'urugero, umuyobozi wa gereza ya Nyarugenge aho nari mfungiye mu mezi atandatu yabanje yambwiye hasigaye iminsi itatu ngo uwo muhango hasigaye iminsi itatu ngo uwo muhango ube ko hari umuntu wamubujije kuntumira kuko ngo bitaratangirwa uburenganzira. Ni nako byagenze kuri Minisiteri y'Uburezi yamenyesheje ku munota wa nyuma ko undi muhanzi azafata umwanya wanjye. Ku ya 14 Mata njya i Kibeho mu gace mvukamo kwibuka abazize Jenoside barimo na data wiciwe hafi ya Kiliziya nk'uko twabitangarijwe n'abakatiwe ibyaha bya Jenoside. Ikipe yabiteguraga iranyinginga ngo nzaririmbe muri iyo mihango. Ibyo nemeye mfite ibyishimo. Maze kuhagera bambwira ku munota wa nyuma ko gahunda imaze guhinduka ku itegeko ry'ibiro by'umuyobozi w'akarere wasabye ko izina ryanjye risibwa kuri gahunda. Naje guhura nanone n'ibintu nk'ibyo ikarama cya kigo cyaducumbikiye hafi iminsi icumi mu gihe cya Jenoside. Ibyakurikiyeho. Nyuma gato y'icyumweru cyo kwibuka Jenoside ku nshuro ya 25 namenye ifatwa rya Sankara. Guverinoma ngo yaba yaramukuye mu birwa bya Komore. Nk'uko bisanzwe babanje kumugumana ahantu hatazwi mu gihe cy'iminsi myinshi mbere yo gutangaza ifatwa rye. Mu ntangiriro z'urubanza rwe yemera ibyaha byose yaregwaga harimo n'icyaha cyo gupfobya. Ababikurikiranira hafi batangazwa nanone kongera kubona umucikacumu ahakana amateka ye. Ariko njye icyanteraga ubwoba ni ukubona nyuma y'iminsi mike Sankara afashwe umukuru wa polisi y'igihugu General Dan Munyuza ampamagara kuri telefoni ambaza aho uwo twareganywe wazimiye Gerard Niyomugabo ari. Azi neza ko ari ku mabwiriza ye yashimuswe akicwa mu mwaka wa 2014 ariko agatinyuka kumbaza niba nzi aho ari. Namushubije ko ntabizi. Niko kuboneraho ambaza niba narabonye akazi mubwira ko nkomeje akazi kanjye ka muzika. Nuko abahagaritse ikiganiro. Mu minsi yakurikiyeho sinabashije gusinzira kubera iryo hamagarwa. Muri icyo gihe kandi nabonaga itotezwa ryakorerwaga Victoire Ingabire bikambabaza cyane kuba nta kintu nabasha gukora ngo mukomeze. We na Diane Rwigara bagaragaje ingufu zidasanzwe mu bihe bikomeye. Mu kwezi kwa munani mwaka w'ibihumbi 2019 natewe mu rugo n'igico cy'amabandi, umuzamu w'iwanjye arasakuza nsohotse nsanga bagiye. Bwari ubwa gatatu urugo rwanjye rwari rugabweho igitero mu mezi icyenda. Nibazaga niba koko ari amabandi cyangwa se hari ikindi kibyihishe inyuma. Nyuma nza kumva ko aho mu rusisiro rwacu abantu binubira ayo mabandi ya nijoro. Nuko mfata umwanzuro wo kwimuka. Ku ya 21 z'ukwa munani nimukiye Kabeza hafi y'aho nahoze ntuye ariko hari hatuje kandi hateye neza. Ku cyumweru tariki ya 15 Nzeri umwaka w'ibihumbi 2019 hari hashize umwaka umunsi ku wundi mvuye muri gereza. Kubw'iyo mpamvu nateguye igitaramo cya muzika y'Imana nk'isengesho ryo gushima ndi kumwe n'abakristu ba paruwasi ya Mutete muri diyoseze ya Byumba. Igitaramo cyagenze neza cyane. Ku wa gatatu tariki ya 23 Ukwakira mwaka w'ibihumbi 2019 saa 4:46 mpamagarwa n'umuntu witwa Manzi. Akora mu biro bya komiseri mukuru wa polisi. Ku busabe bwa shebuja Manzi ngo yashakaga kuganira nanjye. Amarandevu ku munsi wakurikiyeho saa 9. Nagiyeyo ariko nsiga mbimenyesheje inshuti zanjye. Bwari ubwa mbere mbonana n'uwo mugabo utuje. Mu kiganiro cyacu cyamaze iminota 30 Manzi ambaza amakuru yanjye. Akomeza ambwira ko umuyobozi mukuru wa polisi yifuza kumenya amakuru yanjye. Wow, mbega ubugwaneza. Mubwira ko ubuzima bukigoranye ariko ko babwiye itangazamakuru ntibakomeze guha akato ibihangano byanjye kandi bakemerera fondasiyo yanjye gukora ibintu bakemerera fondasiyo yanjye gukora ibintu byagenda neza kurushaho. Nuko anyemerera ko ubutumwa arabugeza kuri afandi. Uwo mubonano wabaye mu gihe Victoire Ingabire yarimo atotezwa. Nyuma y'ishwa ry'abanyamuryango b'ishyaka rye muri uwo mwaka yakomeje gutumizwa ku biro by'ikigo gishinzwe iperereza nk'aho ari umwicanyi. Iryo totezwa yakorerwaga ryarambabazaga cyane nkumva nshenguwe no kutabasha kugira icyo namufasha. Atakanyiro mukozemo nyiruterurane natwe bana.
igice cya 50 Kizito Mihigo yagiye mu twagira uti umusozo ku munyagitugu kuvugana n'abatavuga rumwe nawe ni icyaha ariko ku munyamahoro kuvugana nabo ni ingenzi igihe cyose kirenga imyaka 3 namaze muri gereza sinakibayeho nicuza kuba naravuganye n'utavuga rumwe n'ubutegetsi ngo kubera ko ibyo bibonwa na Kagame nk'icyaha gikabije byongeye kandi numva nta pfunwe mfite zo kuba narahimbye indirimbo y'Imana itanga ubutumwa bw'ukwemera kwa Gikristo bw'urukundo rwa mugenzi wanjye imbabazi n'ubwiyunge bwuzuye bwa nyabwo nubwo ibyo nabyo bitamunyuze nta nubwo numva ndi umwicanyi ngo kuko naganiriye n'umunyamuryango wa RNC tuvuga uburyo ubutegetsi bwa FPR bukinagaza bukanakoresha igitugu bukwiye guhindurwa cyane ko ikiganiro cyanjye cya WhatsApp cyabereye mu muhezo mu buzima bwite bwanjye icyo numva kitanteye ishema ni ibitutsi nakoresheje muri icyo kiganiro na Sankara kuri Kagame n'abandi banyapolitiki bo mu butegetsi bwe ubutaha ndatekereza ko nzakoresha amagambo adakarishye gutyo ariko nongere mbisubiremo cyari ikiganiro bwite hagati y'abacikacumu ba genocide babiri bari barapfukiranywe na politiki ya FPR bakazinukwa igitugu cy'ubwo butegetsi nzi ko umunsi nzasubirana uburenganzira bwo gukora nzavugana byimbitse n'abatavuga rumwe n'ubutegetsi kuko ntifuza gukora ku bwiyunge bw'igihugu no gukemura amakimbirane ntavuganye n'impande zombi zishyamiranye no kuvuga ubutegetsi n'ababunenga akazi kanjye nk'umufatanyabikorwa ukomeye muri societe civile kazaba buri gihe gushaka aho abantu bahuriza hagati y'ubutegetsi bwa politiki buriho n'abatavuga rumwe nabwo ku nyungu z'abaturage ndifuza ko FPR yakumva ko abatavuga rumwe nayo atari inzitizi muri muzika amanota anyuranye ni ingenzi kandi ni ngombwa kugira ngo uve ku murongo w'ijwi ugana kurindi ibyo byitwa mu gifaransa modulation ni uburyo bukoreshwa kenshi n'abahanzi bakomeye ba muzika ya kera kuri bo ni ingenzi cyane guhagarika agace ka muzika kugira ngo ubashe guhindura ijwi ubwo namaraga kumva icyo kintu nakoze ibihangano byiza cyane uburenganzira bwa muntu ubwisanzure bw'ibanze n'igihugu kigendera ku mategeko bizaba buri gihe inzozi muri Afurika igihe cyose ubutegetsi bwa politiki buzafata amajwi anyuranye nabwo nk'inzitizi aho kuba amahirwe muri demokarasi yego na oya ku bagabo n'abagore b'abanyapolitiki mu Rwanda yego kuri Perezida Kagame ku bushake bwe n'imbaraga mu bijyanye n'iterambere mu bukungu n'ikoranabuhanga oya ku gufungura urubuga rwa politiki n'ibikorwa by'ubuyobozi bidashingiye kuri demokarasi ahubwo bikoresha igitugu cya gisirikare yego ku bitangaza bye mu rwego rw'ubuzima harimo mitiweli drone twa tudege duto tutagira umudereva oya ku bwicanyi gushimuta kuri gisa no gufunga abatavuga rumwe nawe yego ku mbaraga guverinoma ishyira mu kubaka imiturirwa mu murwa wa Kigali amahoteli y'inyenyeri 5 ahantu ho gukorerwa amanama mpuzamahanga mu murwa yego ku gukomera ku isuku ntangarugero mu mihanda yo mu murwa mukuru oya yarutura ku gutsikamira uburenganzira bw'ibanze harimo n'ubwisanzure mu gutanga ibitekerezo hamwe n'uburenganzira bwa muntu yego kuri Victoire Ingabire ku bushake yagaragaje bwo gufunguza urubuga rwa politiki mu Rwanda guharanira igihugu kigendera ku mategeko hamwe n'ubutabera butavangura kandi bwigenga bureba bose oya ku banyamuryango bamwe na bamwe bo mu ishyaka rye rya politiki bagerageza guhakana jenoside yakorewe abatutsi nzi neza ko mwe nabo batigeze bamenya neza umuyobozi wabo yego kuri generali Kayumba Nyamwasa na bagenzi be kera bahoze ari inkoramutima za Paul Kagame n'abasangira ngendo ba FPR Inkotanyi ku gushyira ubuzima bwabo mu kaga bemera gufata bagashyira ku karubanda ubuhubutsi bw'ubutegetsi bugenda burushaho gukoresha igitugu n'ukwikanyiza hamwe n'ingufu bashyize mu kunyomoza ibinyoma byashyizwe mu Banyarwanda kuva mu myaka 20 ishize oya ku bushake butarajya hagaragara bwo guhindura ibintu ku ngufu yego kuri Faustin Twagiramungu ku bwigenge bwa roho ubwisanzure no gutinyuka kurwanya akarengane n'igitugu abanyarwanda babayemo imyaka akarwanya umunyagitugu wese yaba umuhutu cyangwa umututsi agamije kugera ku ndoto z'u Rwanda rwiyunze oya ku mvugo ze zishyigikira kugaruka kw'impunzi ku ngufu
Yego kuri Padiri Nahimana ku bikorwa bye bya politiki uguhirimbanira ubwisanzure no kuri bye mu gihugu nsanga bifite ishingiro kandi bidahabanye n'ubusaseridoti. Yego kuri Diane Rwigara ku butwari bwe bwo kwamagana akarengane no guhonyora uburenganzira bwa muntu bikorwa na FPR n'ubutegetsi bwayo. Oya ku bitekerezo bye byo kumva ko Imana izihorera. Ntekereza ko Imana itakihorera kuva Yesu yaza. Imana yifatanya natwe mu kababaro, irababarira, igahoza, ikadukiza kandi ikadukomeza. Iyaba byashobokaga ngo itwigishe natwe izo ndangagaciro. Niba twifuza amahoro arambye ku bana bacu n'abuzukuru bacu, tugomba kurwanya tudacika intege umuco wo kwihorera, tukawusimbuza umuco wo kubabarira n'ubwiyunge. Yego kuri FDLR no ku Banyarwanda bose aho bari hirya no hino ku isi ku bushake bwabo bwo gutaha mu gihugu. Oya ku byo bagerageza mu gushaka gutaha ku ngufu. Yego kuri sosiyete sivile mu ruhare rwayo mu kubaka igihugu nyuma ya Jenoside. Oya ku gupfukama kwayo kuri guverinoma no ku mashyaka ya politiki. Oya ku miryango nyarwanda itegamiye kuri leta n'imiryango mpuzamahanga ikorera mu Rwanda mu gufunga amaso imbere y'ibikorwa bihonyora uburenganzira bwa muntu n'ubwisanzure bw'ibanze bw'abantu n'imiryango bikomeje guhonyorwa n'ubutegetsi. Indoto yanjye ikomeye ni uko umunsi umwe abagabo n'abagore b'abanyapolitiki b'abanyarwanda bemewe n'abatemewe hamwe n'abandi bafatanyabikorwa bose bo mu miryango ya sosiyete sivile nyarwanda ab'imbere mu gihugu n'abo hanze yacyo bazicara hamwe i Kigali nta bwoba cyangwa gukangishwa gufungwa no kwicwa bafite ibitekerezo bitandukanye birumvikana ariko cyane cyane ubushake busangiwe bwo gushaka no kubonera hamwe uburyo bagira u Rwanda rufite ubumuntu kandi rusendereye amahoro. Mpari cyangwa ntahari ndifuza ko fondasiyo yanjye yazagira uruhare muri iyo ndoto. Ndizera n'umutima wanjye wose ko umunsi umwe u Rwanda ruzaba igihugu kigendera ku mategeko aho umwuga w'ubunyamakuru bw'ubucukumbuzi uzakorwa nta nzitizi cyangwa iterabwoba, nta gukumirwa cyangwa guhozwaho ijisho, aho imiryango itegamiye kuri leta izakora akazi kayo idashaka kunezeza guverinoma, aho impirimbanyi z'uburenganzira bwa muntu n'ubundi burenganzira zizakora nta bwoba bwo gukurikiranwa, guterwa ubwoba, gukangwa cyangwa kwitwa abanzi b'igihugu, aho uburenganzira bwo gutanga ibitekerezo bwemewe, aho umuririmbyi ashobora kunenga guverinoma akanatanga ibitekerezo bye nta bwoba bwo gushimutwa, kwicwa cyangwa gufungwa. Igihugu aho kwigaragambya kuri guverinoma ari uburenganzira bw'ibanze. Ndifuza ko umunsi umwe u Rwanda ruzaba ahantu buri muturage yumva ko ubuzima bw'umuntu ari cyo kintu gifite agaciro kuruta ibindi byose ku isi. Niba urupfu twahereje ikiganza mu gihe cya Jenoside rwaradusigiye isomo ry'ingenzi, iryo somo ryagombye kuba kubaha ubuzima, kandi ikihutirwa abayobozi bacu bagombye gukora ni ukubungabunga ubwisanzure n'uburenganzira bwa muntu. Nk'uko nabiririmbye muri Hataka Nyirubukozwemo, indirimbo inenga itarigeze isohoka kuko nafunzwe itarajya ahagaragara, nemeza bikomeye ko imiturirwa n'amamodoka manini mu mujyi wa Kigali, ibitangaza mu rwego rw'ubukungu n'ikoranabuhanga hamwe n'ibindi byagezweho tudasiba kwirata buri gihe rimwe na rimwe mu kinyoma kugira ngo dushiture abafatanyabikorwa, bitazaduha umunezero igihe cyose uburenganzira n'ubwisanzure bw'ibanze bikomeje ubudasiba kunigwa no guhonyorwa. Umunezero ni ukugira uburenganzira n'ubwisanzure bwo gukoresha neza kamere yacu. Igihe cyose nzaba ntafite uburenganzira n'ubwisanzure bwo kuvuga mu ruhame no mu buzima bwite nta ngenza zindiho, nta bihato cyangwa gukumirwa, igihe cyose ibyo nenga ubutegetsi bizankururira gukurikiranwa mu nkiko, guhabwa akato imbere y'ubutegetsi, gutotezwa no guhora ku nkeke y'urupfu, sinzigera na rimwe nterwa ishema no kwitwa umunyarwanda, kandi icyo gihe ubutumwa bwanjye buzakomeza. Inzozi zanjye ni uko ubutumwa bwanjye bwazahagarara umunsi umwe. Uwo munsi isi izaba yarasubiranye ubumuntu inafite amahoro. Sinzaba nkikeneye kwigisha imbabazi kuko abantu bose bazaba barabaye abanyempuwe. Sinzaba nkikeneye kwibutsa akamaro k'uburenganzira bwa muntu n'ubwisanzure bw'ibanze
kuko isi yose izaba yaragize ubumuntu, kandi itegeko ry'urukundo rwa mugenzi wawe rigira riti, ntugakorere mugenzi wawe icyo utifuza ko bagukorera, rizaba ryarabaye itegeko nshinga ryacu twese. Nanone ariko uwo munsi ndabona ukiri kure. Ubu namenye ko ushobora kujya mu mahoteli arusha yandi kuba meza ku isi, kandi ntubona ibitotsi. Nzi ko ushobora kuba umuherwe ariko ukabura cyane umunezero. Umunezero ntigeze mbona mu myaka itatu y'ubwamamare nabayemo i Kigali nk'umuhanzi uzwi kurusha abandi, wubashywe kurusha abandi, kandi ushakwa kurusha abandi mu gihugu, ushimwa cyane n'ubutegetsi bwa politiki buhari, kandi agakundwa n'abaturage bose mu byiciro by'imyaka bitandukanye. Uwo munezero mvuga naje kera kabaye kubona muri gereza. Maze guhaga ibyishimo n'ibinezeza by'ubuzima, naje kubw'Imana gukoresha imbaraga zanjye zose nk'umuhanzi, ngera ku kintu kimwe cyabashije kunshyitsa ku munezero, aricyo ubwisanzure bwo kuvuga ibyo ntekereza. Ubu rero ubwo nabonye ibanga ry'umunezero, igihe kirageze ngo nkoreshe iyo ndangagaciro kimuntu ihambaye, ariyo ubwisanzure bwo gutanga ibitekerezo, maze mvuge ndanguriye n'imbaraga ko ukuri aricyo kintu cy'ingenzi cyabayeho, ariko mu buryo bubabaje cyanizwe mu isi, ariko cyane cyane mu Rwanda rw'uyu munsi. Ubuzima bw'umuntu busumba byose kandi buva ku Mana. Nta butegetsi na bumwe ku isi bufite uburenganzira bwo kwambura umuntu ubuzima. Kuba nararokotse Jenoside bimpa inshingano zo kurinda ubuzima, agaciro n'uburenganzira bwa muntu. Kuba narabonye iturika ry'urwango ndengakamere bingira impirimbanyi idatezuka mu guharanira urukundo, imbabazi, amahoro n'ubwiyunge. Ikintu giteye isoni cyane kurusha ibindi igihugu cyacu kibayemo uyu munsi, ni uko ubutegetsi bwa politiki buri mu Rwanda uyu munsi budasiba gukandagira ubuzima bw'abagabo n'abagore, nyamara kandi buvuga ko bwabarokoye. Imana iseka mwene abo binubira bikomeye ingaruka zituruka ku byo bakunda cyane. Ibyo byavuzwe na Jacques Benigne Bossuet. Umurage wanjye. Igisobanuro cy'ubuzima bwacu nk'ibiremwa muntu gituruka mu kuberaho abandi. Umunezero wacu atari gusa ibyishimo, uturuka mu kubasha kwitangira abandi. Urukundo ni rwo rutuma byose bishoboka. Iyo urukundo rudahari, amahoro ntashoboka, isi ntiba igihumeka. Urukundo ni impano y'Imana itangirwa ubuntu ku bantu kugira ngo buzuze ubutumwa bwabo ku isi, ari bwo kuyobora isi. Iyo tutagifite urukundo, dutakaza ububasha bwacu bwo kuyobora isi, ikaba ariyo ituyobora. Urukundo nicyo kintu cyonyine gishobora gushyira gahunda mu isi, kandi iyo gahunda niyo ituma buri kiremwa muntu gihishurirwa igisobanuro cy'ubuzima bwacyo no kubaha ubw'abandi. Ibyo nibyo tubuze ngo tubeho mu mahoro. Iyo mvuga urukundo mu nyuguti nkuru, ntabwo mvuga ayo marangamutima twumva imbere y'umuntu udushimishije. Ibyo no mu nyamaswa urabihasanga, nazo zigira urukundo. Ariko iyo mvuga urukundo mu nyuguti nini, mba mvuga ubwo bushobozi bwa muntu butubashisha guha buri kiremwa muntu agaciro n'uburenganzira bumwe nk'ubwo twifuza ko twahabwa. Nubwo bushobozi bwo gutekereza ku byo bagenzi bacu bakeneye mbere y'uko dutekereza ibyo dukeneye ubwacu. Nizo mbaraga zitubashisha kubabarira no kwifuriza umunezero abanzi bacu. Naho ku bubabare mujye buri gihe mubufata nk'amahirwe duhawe kugira ngo twige kuzirikana abandi imbabazi n'urukundo rwa mugenzi wacu. Kubabara ni uburyo budasanzwe bwo kutwigisha kwicisha bugufi no kunoza ubumuntu bwacu. Gushimira abakunzi ba Radio Itahuka, nshuti, bavandimwe mukurikira Radio Itahuka, ndagira ngo mbashimire kuba mwarabanye natwe muri uru rugendo, aho nyakwigendera Kizito Mihigo yadutembereje mu buzima bwe, akaturamburira amaboko n'ubugwaneza butagira urugero bwasaza umutima we. Yatubwiye byose adaciye ku ruhande, atwereka itotezwa yagiriwe kubw'ubutumwa bwe bw'imbabazi, amahoro, urukundo n'ubwiyunge. Uyu murage wari ukwiye kubikwa na buri munyarwanda mu ndiba z'umutima we, ariko cyane cyane tugaharanira kusa ikivi yatangiye. Turi gutegura edition special Kizito Mihigo, aho muzahabwa urubuga mukadusangiza ibyo mwasigaranye mu butumwa bwe. Ubwo butumwa tukaba twarabagejejeho mu bice 12 bigaruka ijambo kurindi ku butumwa yadusigiye mu gitabo cye.
turabashishikariza no kubusangiza abandi benshi butarageraho kuko kutamenya ibyo Kizito Mihigo yasize avuze no kunyagwa zigahera. Icyo nge nibaza mu gusoza ni ikibazo nabaza ubutegetsi bwa Kigali mu izina rya Kizito Mihigo nk'uko nawe yabiririmbye asubira mu bubabare bwa Yezu Kristo agira ati muryango wanjye nagutwaye iki, icyo nakugomeyeho ni ikihe, ngaho nsubiza. Inuma y'Imana yarigendeye ariko izaguma mu mitima yacu ubuziraherezo. Mbifurije mu izina rya Mutagatifu Kizito Mihigo amahoro, urukundo, imbabazi n'ubwiyunge.